bavandimwe nkora mutima za nyagasani Kristo Yesu akuzwe mfashe umwanya kugira ngo mbasobanurire impamvu za audio kuko inda harabazibona ntibasobanukirwe impamvu zazo impamvu nitandukanye n'intego yatumye urubuga rubaho ku intego yatumye urubuga rubaho ukugira ngo twungurane ibitekerezo ariko tugamije kurwanya ubuyobe tugamije nanone kurwanya sekibi kera nkiri umukarismatike muto dutangiye kujya dusabira abarwayi twirukana shitani nigeze kubabaza ariko se ko shitani tuzirukana zaduteye twebwe tuzazitera ryari wende bashobora kuba batarumvise icyo nashaka kuvuga babigize nk'urwenya turabiseka ariko bye byari bindimo mpura nibaza kuki shitani tuzirwanya zaduteye twe ntidushobora kuzitera aho ziri tukazirimbura igitekerezo rero cyangumyemo ariko ntigezeho nshaje ariko ntacyo bintwaye iyo mpamvu nashatse ko kuri uru rubuga tuhitoreza kuzitera tukazi aho kugira ngo zihore zidutera ubwo tukazitera aho ziri tukazirimbura kugeza ubwo zizatinya no kureba isi kugeza ubwo zizatinya kureba isi mbivuze wasi kugabuti byavuga nta byumva genda byumva wowe ntubyumva ariko genda byumva kugeza ubwo zizatinya kureba isi uretse no kuyikandagiraho kuyireba kugira ngo rero ibyo bigerweho hari umuntu ushobora kwibeshya ko bikomeye ariko kuri njye numva byoroshye wambaza utese kukivuga ko byoroshye impamvu ya mbere ni uko shitani Yesu yayitsinze iyo ni impamvu ya mbere impamvu ya kabiri ni uko Yesu ubwe yaduhaye ubwo bubasha akatubwira ati mu izina ryanjye muzirukana roho mbi akongera akatubwira ati muzakora nk'ibyo nakoraga ndetse n'ibirenzeho kuko ngiye kwa data izo ni impamvu ebyiri zikomeye turamutse tuzihaye agaciro tukemera ko Yesu avuga ukuri ko atabeshya nta mpamvu yo kumva ko bidashoboka impamvu ya gatatu nuko Imana irema muntu yamugize umutegetsi w'ibyaremwe byose kandi mu byaremwe shitani nayo ikaba irimo ari ikiremwa umuntu agomba gutegeka impamvu ya kane nuko shitani uko abantu bayibwira atari kwiri abantu bayibwira nk'ikintu gikomeye cy'igihangange ariko si byo kubera ikidakomeye ni igicibwa ni kivume twe tuyirwanya turi abatoni b'Imana turi bikomangoma turi abana b'umwami utegeka mu ijuru no ku isi odio rero mu nta muntwaro ndimo gukoresha ni gushyiraho odio kugira ngo nzisohore zigamije ibintu bibiri kumenya ububasha Imana yaguhaye kuko muri batisimu yakugize umusaseredoti umuhanuzi n'umwami kandi genda iguha n'inema n'izindi mbaraga mu masakaramentu uhabwa ya buri gihe
uwo murwana intwara afite nebyiri gusa ya mbere ni amayeri ya kabiri ni iterabwoba nafashe icyemezo rero cyo kujya nshyiraho audio z'urugamba tuba twarwanye kugira ngo mugende mumenya amayeri zikoresha ko ntushobora kurwana n'utazi ngo uzamutsinde mugende mumenya amabanga y'ibyo zikora mugende mumenya n'ububwa bwazo icyo ngira ngo musobanukirwe ejo mutazagwa mu mutego wibeshye ko ari Faustin ufite ubwo bubasha wenyine bwo kuzirukana wabuguye mu mutego kububasha si ubwa Faustin ububasha ni ubwa Yezu Yezu Faustin azirukana mu izina rya Yezu ubwo rero ububasha ni ubwa Yezu nawe nuzirukana mu izina rya Yezu Yezu umwemera umukunda mwunze ubumwe uzazitsinda aho ndagira ngo utazagwa mu mutego ngo wibwire yuko ari igikorwa cya Faustin undi mutego nanga ko wagwamo naho zivuga kubera ko ari gihe tuba tuvugana n'igihe ziba zibwira ukibwira yuko ibyo zimbwira cyangwa ibyo zimvugaho ari umwihariko wa Faustin nanone wabuguye mu mutego ntabwo ari umwihariko wanjye nawe uzatatse ibyo zimbwira zabikubwira aho rero kugira ngo utazagwa mu mutego ndagira ngo umubwire ko amagambo zibwira Faustin nayo zibwira muntu muntu wese uzatatse muntu wese uzirwaye na aho zivuga Faustin uzajya ushyiramo izina ryawe nicyo cyoroshye niba ari imitego zintega niba ari ibigeragezo zingerageresha niba zirimo zirira uko nazikubise niba zirimo zigira gute ushyiremo izina ryawe kuko nawe ubikoze zavuga izina ryawe kuko nizavuga izina ryawe mutanguye ntabwo rero umwe hari kwa Faustin ntabwo rero audio nzishyira hanze kugira ngo wumve ko Faustin ari igihangange cyangwa hari ubundi bubasha kurusha cyangwa hari icyo kurusha nzishyira hanze kugira ngo wumve yuko ibyo Faustin uyu munsi akora nawe wabikora uti kubera iki akigusubiza impamvu ibyo Faustin akora nawe wabikora nuko Faustin nta kintu na kimwe akurusha batisimu wahawe Faustin yahawe niyo nawe wahawe ni batisimu ugukomezwa Faustin yahawe niko nawe wahawe ukaristiya Faustin ahabwa niyo nawe uhabwa mbese ahabwa amasakaramentu nk'uko nawe uyahabwa ntacyo rero Faustin akurusha icyo nicyo nshaka ko wumva icyo nemera Faustin ashobora kuba akurusha niba ari bwo ugitangira ariko kuba atangiye kera ntacyo abarusha ariko niba ari bwo ugitangira icyo nemera Faustin ashobora kuba akurusha n'ubunararibonye kubera igihe abimazemo kubera uburambe mu kazi uburambe bugira icyo butanga wenda wo kubyumva uyu munsi si ko abyumva kubera uburambe afite nicyo cyonyine ubwo burambe rero niyo myumvire nibyo nanze gusazana nshaka kubisiga ku isi
kugira ngo uwo ukiri muto ubyiruka utazibaza ngo ese Faustin yabikoraga gute, ese Faustin byamugendekeye gute. Nshaka kubigusigira kuko uko nanjye natojwe n'abandi abandutaga mu kwemera abantanze muri karismatike ko mbikora nk'umukarismatike, abantanze muri karismatike bakantanga kuba muri ekipe y'impuhwe nibo bantoje, wenda bantoje ikoranabuhanga ritaraza twandika mu dukayi, twe twarandikaga mu dukayi genda wandika buri kantu. Ubu nambajije inyigisho ya mbere nahawe muri karismatike zose ndazifite, nta gakayi kanjye na kamwe nataye. Bazwa nuko usigaye ujya ahantu mu bakarismatike ugiye no kuba inyigisho ugasanga nta n'ufite agakayi. Udukayi twanjye twose ndadufite. Bagendaga rero badutoza buhoro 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 buhoro. Yego, uko abantu batozwa nanone siko bose batari intambwe. Hari abatozwa bakagenda bakabirambika, hari n'abatozwa bakabikoresha. Ndi umwe rero mu babikoresheje. Urebe ikoranabuhanga ryaraje, sinakubwira ngo ufate agakayi. Niyo mpamvu nashyizeho urubuga kugira ngo iryo koranabuhanga naryo, kuko wabonaga ndetse akenshi bariharira ibindi, ariko natwe turikireho ibigomba kudufasha. Kugira ngo rero bikugirire akamaro, suko uzafata Faustin nk'umuntu udasanzwe. Nuko uzafata Faustin nk'umuntu usanzwe nkawe, ukumva ko ibyo arimo akora nawe wabikora. Ndetse kugira ngo bikugirire akamaro kurushaho, ukumva ko utagomba kugarukira aho Faustin yagarukiye, ahubwo ugomba kurenzaho. Mu Kinyarwanda turavuga ngo wigisha intore guhamiriza bwa kikakurusha. Naho ngaho nshaka ko tugera, ntugarukira aho Faustin yagarukiye, ahubwo ukarenzaho ugatumbagira, nawe ukazagira icyo usigira abazaza nyuma yawe. Murakoze rero, reka tubiture umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo ajye adufasha kubyumva. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, izi mbuga ni zawe. Ndagusaba kandi ngo uture abana bawe bazikurikirana kugira ngo ube ari wowe ubatoza, kugira ngo tugende dutera intambwe tugere ikirenge mu cya Yesu Kristo. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko ntawe ugeze kumva ko wasubije inyuma waguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira, umpagarire uko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'Umukiza, ntibirengagize ibyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mugira amahoro ya Kristo kandi mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya na Yosefu Batagatifu. Murakoze. Mutegereje iki? Ubugu urimo urashakisha, ushaka kuvugisha. Ni wowe nashakishaga nyine. Ese uranza kuvuga ko ari igishaka? Nuri se ikibi se? Ntawe uri se ikibi, none se wumva njye nama ndagushakira. Wa mugabo ushobora kunyita se ikibi kandi nkabita se ikibi, kuko muri ngaha mwese muri ba se ikibi. Turi ba se ikibi kubera iki? Ese dufite ibyo tubashinja. Mwese dufite ibyo tubashinja. Mudushinja ibiki? Buri muntu afite dosiye. Dosiye imeze ite? Ibyo mwakoze byose byatumye tuba hatitaye y'ubuse ikibi. Izo dosiye ziba he? Izo dosiye ziba he? Madepartemanyuranyomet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 eparteman
titre byinshi wabwo naro twabiva cyambere hari ukubona mwarabise cyambere hari ukubona mwarabise mudusenge cyakabiri mukaba cyakabiri mukaba mutwiyemera cyagatatu mukaba mudakurikiza amategeko yacu
Icyakane ni ikihe? Hari byinshi nubwo bubasha mugenda mwibanda. Ubwo bwonyine burya bubasha mukoresha kubona mubukoresha birahagije yuko tubashyira urubanza kugupfa. Ikindi ni ikihe? Hari byinshi ntabwo twabivamo. Kubera iki gukoresha ububasha butuma muducira urubanza rwo gupfa? Dukinisha ibyo tutazi. Ibyo dukinisha tutazi ni biki? Iyo ni isi y'amaroho. Mukwiye kwemera gusa bikarangirira ngaho, nta bindi mukwiye kurenza. Bikarangirira ngaho gute? Mukwiye kwemera yuko umwami wanyu abakunda, mukwiye kuba wemwe muracumura akazabagirira impuhwe, hanyuma mugakomeza mudutinya nk'uko mwamye mubigenza. Tugakomeza tubatinya nk'uko twamye tubigenza. Bikarangirira gusa ntibihagije. Siko byanjye, murebe amateka ya muntu. Kera mu yumvise Shetani ahita atitira akiruka cyangwa agataka byose. Bakabwira abantu ngo nimureke kubivuga kubera biteye ubwoba cyangwa atari buze kubikorera. Niko byamye kuva kera? Niko byamye kuva kera. Kubera iki byamye gutyo kuva kera? Ko umuntu atigeze akiri uwo. Ashobora kutwihanga. Ko umuntu atigeze ashobora kutwihanga. None si intumwa ntizabihanze? Nawe warasomye amateka ya. Nawe warasomye amateka yazo. Yee. Kutwihanga iyo ntabwo ari ngora. Ntabwo ari ikibazo. Icyo tukubaza gusa ubu ubona uzashobora kurinda imperuka yawe. Ubona uzashobora kurinda imperuka yawe. Imperuka yanjye nyirinda gute? Ujye mwami wanjye ababwira ati mbarungitse hariya ngo mbarutse mbarungitse niba ari nk'umwana w'intama mu bihura. Kuko bishobotse n'imitwe yanyu tuzayica. Yarazi ko bishobotse n'imitwe yacu muzayica? None se ko mu ba mbere twashyize imitwe ku mbehe abo twavutse bo ni benshi cyane. Abo mwagize gute? Abo twatwitse bo ni benshi. Mwabatwikaga kubera iki? Ubwirasi bwabo. Ibyo batanze. Barimo barakinisha nk'abacokoza. Barimo baracokoza bakinisha ibyo batanze. Bakinisha ibyo batanze gute? Barimo bakinisha ububasha batazi ibyo bushobora. Erega twebwe urimo uratuvuga naho urimo urakina bitatunze. Iyo umuntu arimo wavuga muhita muza? Atuza umusegonda umwe turaba twamaze guhagarara. Hanyuma mwaza bikagenda gute? Turaza tukakureba tugahita tugupangira gahunda nimba wari muri ikinira duhita tukwereka iryo zina yuko atari iry'umukinisha. Twebwe tubikora nk'uko ijuru ribikora. Ijuru ryo ntibabuza kubikinisha kubera ubutagatifu nk'uko babyita. Bavuga ngo ubutagatifu babyiyitirira. Iyo turaza uhagije kubikinisha tukwereka kuri iryo zina atari iryo gukinisha. Mubyerekana gute? Ntihabuze ikintu kikuba. Ibikora utabyiteze niko twihora twebwe. Niko mwihora? Niko twihora. Twebwe se mwibaza erega tuba tubizi yuko mubamo twiteze twebwe natwe ariko dukwiye kubatega aho mutatwiteze. Mudutega gute? Tubatega mu buryo bwinshi. Ariko nyine ibisanzwe mwebwe ibyo tubakorera cyane cyane harya nyine muba mwizeye ubuzima. Harya muba mwizeye ubuzima. Nawe turazi yuko nta mpamvu yo kujya kugutegera ku kazi. Ariko uwagutegera muri kiliziya ibyo birakubabaza. Urazi ko amarangamutima yawe ari kuri kiliziya. Niyo mpamvu natwe dukora ibishoboka byose kugira ngo nyine bikubabaze. Kugira ngo bimbabaze gute? Kubabaze ubundi biba birimo birabera muri kiliziya. Kandi wowe ntabwo tugutega gusa abantu basanzwe kuko tuba tuzi ko bashoboye.
ushobore kubyumvira ntitugutega nyine ngo tuzi babonye ibyo barimo barakora biza kukubabaza cyangwa ngo gusa ibyo bakoze abaki mu ntega abayobozi ba kiliziya cyangwa abayirimo bayihebe bazaba bafasha abantu mwabanega bikagenda gute iyo wumvise ibyo barimo barakora cyangwa ukwemera kwabo hava se umunsi uhavuhita uja muri siporo hanyuma najya muri siporo bikagenda gute habereye iki hanyuma nakwitotomba bikagenda gute Seti ni urinde Sekibi ni izina rusange iryawe bwite ni irihe ubize gute ko nanjye hari izina rusange cyangwa ari Sekibi zo ubize gute ko atari njyewe Sekibi wose cyangwa iyo bahamagaye Sekibi barimo bavuga njyewe gusa bavuga wewe gusa sinabizi uko hari izina rya Sekibi ukora iki ibyanjye byibaza ntacyo biri bikumare ntaho tuza duhurira ntaho tujya duhurira kubera icyo uvuga ko ntaho duhurira ntaho tuza duhurira kuko ntaho tuza duhurira naho yaba tubahurira mba narabimwe wari kubibwirwa n'iki kandi bose ndazi byaboretse wowe abandi bose uzi ibyaburetse njyewe abandi bose uzi ibyabo ni bande abandi bose bose bande abandi bose ndazi ibyaburetse wowe ibyabuzi ni ibihe ubuzima bwabo bwose ubuzima bwabo bwose ubuzima bwabo wabumenye ute ikibazo mbajije nta nubwo nzi nko kwishyura gute wa mugabo njyewe ashoboye njyewe ntabwo nshobora gusa kubona umubiri wayo ashobora no kubona ibibari ariko ni ku isi ya roho imeze ibi turimo ubibwirwa n'iki ntabwo bigoye kumenya ibyo mugenda mutekereza ntabwo bigoye kumenya ibyo mugenda mutekereza none se kujya ibyanjye utabimenye ibyawe ndabizi n'amabwira akubwiye ko ntawe twahuriye ko ntawe twahuriye abandi muhurira he ibyo ntabwo bikureba ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo bivuge ariko ubona nsa n'uwaje ngaha gutegekwa nawe waje gutegekwa nande kubera iki wigenga kandi udategekwa warumviye amategeko y'ijuru wari wanze kuyumvira kubera iki kubera iki wanze kumvira amategeko y'ijuru nese mu ijuru warahabaye mu ijuru warahabaye ubaye he hose he nta rugo na rumwe ntatuyemo ahantu hose hatura abantu bakagira n'amarangamutima njye ahantu hose batura abantu bakagira n'amarangamutima uburiyo ukorera mu marangamutima y'abantu mu marangamutima y'abantu wakorera iki ukora ibiki ukora ibiki buri muntu uzana na muntu uko ameze
bivana na muntu uko ameze cyiza cyo kuba roho ntago ukora bimwe aho wakora bimwe wabikorera muri benshi cyo cyiza cyane kandi umusegonda umwe ushobora kuwuringa undi ukaba wageze hari ukaba wageze he ushaka kuwure uhagera ute ibyo birabarengeye ibyo birabarengeye uhagera ute wowe ushaka kumenya iby'amaroho yacu no ku isi abantu bataramenya no gutwara imodoka barimo barakoresha telefone batagonze uko tugenda nibyo mushaka kumenya mumaze kwanza mwigishe na bamwe gutwara igare bataguye wowe murabyihoshe abantu bakorera mu iki hari icyo ashaka ibiki nibyo nkubaza iby'ukora ushaka n'ibiki ububasha bwatuma udategekwa ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwatuma udategekwa ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwawe bwatumye usuzugura ijuru ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha rufite mu ijuru ndabukwambuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwatumye wigomeka ku Mana ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakubuzaga kuvuga ibyo ngutegetse mu izina rya Yesu Kristo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakubuzaga kumvira amategeko nguhaye mu izina rya Yesu Kristo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo mburimbuje amaraso ya Yesu Kristo mburimbuje ikizingo cy'amuha Yesu Kristo yatamirijwe mburimbuje inkoni ya Yesu Kristo yakubiswe mburimbuje ukwemera kwa Kiliziya imwe Gatolika itunganye yashinzwe na Yesu Kristo ku ntumwa 12 ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwawe bwari mu maranga mutima y'abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwawe bwari mu maranga mutima y'abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwawe bwakoreshaga maranga mutima y'abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwawe bwakoreshaga maranga mutima y'abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwawe bwatumaga winjira mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwatumaga ukorera mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwatumaga ukorera mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwatumaga winjira mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwaguhaga ububasha bwo gukorera mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwaguhaga ububasha bwo gukorera mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ibihango wagiranye n'abantu ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo ibihango wagiranye n'abantu ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo amasezerano wagiranye n'abantu ndayasheshe mu izina rya Yesu Kristo ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo se kibi hari ibyo wibagiwe nibagiwe ibiki ubasha butuma ntumvira ubasha butuma nsuzugura ubutabera ubasha wa mugabo iryo terabwoba ntacyo rikora kuri njye ububasha bwose bwatuma gutumvira ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwatuma gusuzugura ubutabera ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo inkota z'ingabo zirinda ubutabera zikumanukireho amacumu y'ingabo zirinda ubutabera kumanukireho amacumu y'ingabo zirinda ubutabera kumanukireho icumu Yesu yateye mu rubavu niri gushinge mu bwonko ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwawe bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo departoma zawe zose ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo departoma yawe ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo departoma yawe ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwari muri departoma yawe ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo departoma zose wakoragamo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo departoma zose wakoragamo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo zose nziroshye mu nyenga y'irimbukiro zose nziroshye mu nyenga y'irimbukiro zose nziroshye mu nyenga y'irimbukiro se kibi ntabwo narimo ndagufasha narimo ndaguseka ntabwo narimo ndagufasha ububasha bwawe bwansekaga ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwatuma gunseka ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwatuma gunseka ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo agasuzuguro kawe ndakarimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubwirasi bwawe ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro se kibi ubasha bwatuma gusuzugura ubutabera buri hehe ibyo maze gukora
ibyo maze gukora byo biraruta ibyo by'ubusuzugura ngo ubutabera ibyo maze gukora ni biki biruta gusuzugura ubutabera aho busuzugura cyangwa ngo ubuha n'ubwacu ko ari ubwanyu ibyo maze gukora birenze gusuzugura ubutabera ni biki ari ngo ubutabera bukorera ku mategeko yawe n'ese ndi wumva hari cyo bintu nanjye ntabwo ubutabera bwanjye ukabusuzugura amategeko nashyizemo njye ntabwo ubona gusuzugura amategeko mu butabera bwawe ntacyo bikubwiye ko nta n'ubundi ibyo ari byo byose ubwo butabera burabera bubera mwebwe bubera twebwe gute ubutabera ko atanarime twumva bumazanye no muntu bumuje kumucira urubanza ko atanarime twumva bumazanye mu muntu bumuje kumucira urubanza yewe nubwo gucira urubanza se kibi ubutabera ariko bufite abo bugenewe urumva natwe natwe dufite ubwacu yerekeye mwebwe ariko twebwe ubwacu kure nta mwanya dufite wo kurwanya namwe twebwe tubafashe ni ukubarimbura tugakomeza n'imirimo yacu twebwe tubafashe ni ukubarimbura tugakomeza n'imirimo yacu imirimo yanyu mukomeza ni iyihe nirebe ubuzima bwanyu ko bumeze hamwe ni murebe murateye n'agahinda ntabwo mushobora kuronka akazi mutabanje ntabwo mushobora nta nubwo mushobora kuronka amafaranga yanyu mutabanje murebe hari n'abagiye gupfira ku buzi kubera babuze iminsi y'ukuruhuko kandi nabo ubuzi bw'abo bantu ni bumva bashaka kuvuga ubwo ugenerwa mwite gusa ibyo mwumva ari ubuzima kandi murebe abacu ni nabo babaha ubwo buzi abanyu ni bande babaha ubwo buzi bwose muba murimo ubwo buzi bwose muba mwiratira twe tububaha mu buduha gute se bimwe mukorera mu makampani yacu cyangwa ibitaro byacu cyangwa nayo mpamvu dukora ibyo dushaka tugashyiraho amategeko dushaka byose n'imikorere yacu amakampani yanyu ni ayahe ari nka mirongo icyenda n'icyenda ku ijana mwebwe hari amakampani se mubwira ko n'ayanyu atamukiriya n'umwe azigera amakampani yanyu akora iki akora byose akora ibiki andi niyo ya mbere akomeye ku isi akora ibiki ya amakampani yacu y'imyenda niyo ya mbere agurisha imyenda yawe igisohoka gusa amahari y'amakampani yacu akora imyenda dusohora buri mwaka umwaka nta nubwo urarangira ariko abantu baratangiye kubika amafaranga bazakoresha kugura imyenda izaza buri mwaka inkweto amamodoka yasohoka buri mwaka cyangwa abantu batangiye kubika amamodoka azi yuko umwaka uza bakwiye guhindura imodoka abo ni bo bacu tubahaguze ibyacu tubabaha urabona n'amafaranga yo kubigura no kubaho hamwe babanyuzeho usigara mwifuza kuba mumeze nka amafaranga mwe yabaha gute arayakorera arayakorera rega muzarebe impamvu n'ab'iwacu batunze cyane ku isi kurusha ab'iwanyu kubera twebwe ntabwo dukorana n'ibinyabu ntabwo dukorana n'ibinyabu twe dukora n'abantu basanzwe bafite umwete wo gukora twe dukora gusa tubafasha tubafasha mu migambi yabo n'ibyumviro byabo kugira ngo mubafasha gute birangana n'ibyo bashaka twe tubafasha gusa ubuhinga bwo kugira ngo tubafashe ubuhinga no gutuma byamamara tubafasha mu buhinga no gutuma abantu bose babimenya imodokari tubayizamuye ikaba imodokari ya mbere abantu bose bifuza kugenderamo no gutuma imyenda ihenze umuntu wese akaba azi icyo mwenda n'inda wugura abantu bose bazaba bawuzi kandi bazaba bazi igiciro cyabo kuko tuzi yuko atari bose namwe hari imyenda yacu ifite mwe ubwanyu uko muri gaha naho mwafataye mufite yose mukayashyira aho mukashobora no kuyigura hanyuma ibyo mubibaha muhuriye he nabo ntabwo turi mu gihe bamwe tunabibahera aha ku isi bamwe tubibahera aha ku isi ni bake cyane duhurira mu nyuga nimba na dushaka kumenya bamwe tubibahera aha ku isi bagakorera aha ku isi
ku isi mubibaha muhuye mute niki kibahuza kugira ngo mubibaha ashobora gukina kamari akabatsinze miliyoni zingahe ariko ari twe tuzi yuko nyine ari twe twayamuhaye amafaranga wabagaba dukora ibintu byinshi ariko njye ntabwo nkorera muri izo departement ukorera mu zihe departement ukorera mu zihe wowe ukorera he ukorera mu biro ibiro byawe biba he biri muri buri rugo ibiro byawe bikora iki muri buri rugo murabona abana banyu uko basigaye bameze ubuzima bwabo imyenda bambara imvugo bavuga inshuti zabo ibyo byose ubikoresha iki ukwipfuza ibyo byose byose n'imikorere yanjye byose n'imikorere yawe ubikoresha iki njyewe tugiye mu isi mubasha njye nakize cyane nta n'icyo nkeneye kubikoresha urakize cyane imbaraga n'ububasha ndonka ku musegonda birusha wowe ibyo umaze gukoresha kuva wabaho kuri ujya mwami wabo imbaraga n'ububasha ubironka ute ibyo byihoze ntabwo bikureba imbaraga n'ububasha ukura mu ngo ubikoresha iki abagabo bagenda mu madepartema menshi aragwa bamwe nabo bazitwara njye nta n'izo nkeneye mfite zihagije bazitwara bakazikoresha iki birabareba njye ntago mba kontorora barajya kugira icyo bashaka nta departema n'imwe iriho njye ntakorana nayo n'imwe iyo muzi n'izo mutazi zose ndakorana nazo mukorana iki izo departoma zose bose bankorera bose bagukorera iki njyewe ubukuru bwanjye nagomba kuba mfite urimo aramvugira njyewe ubwanjye nta n'ubwo nagomba kuba ndimo kubera icyo wagombaga kuba ufite urimo akuvugira ariko n'ikibabaje kugira ngo ugeraho undi ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye kubera iki kuko mudashobora kugeraho undi cyamubabaje ngo ndi mu butabera nanjye ngo ndi mfungwa naje gucibwa urubanza uri hehe aho ndi hose haramaze mu ngo ukoramo iki ubundi ntabwo nkora mu bari mu ngo bose ukorera mu bari mu ngo bose kuva ku mugabo gushyira ku mwana bose ubakorera mu iki nk'uko navuze bivana na kamere yawe nuko abagabo ubakorera mu iki abagore ubakorera mu iki abana ubakorera mu iki icyo nakubwira cyo ni uko ubu umuntu agiye mu muriro bifitemo uruhare 80% ku ijana mirongo icyenda ku ijana ubu bifitemo uruhare rumeze gute imibereho yawe urarangije wamakuru urambaza byinshi ufite uruhare rumeze gute kugira ngo umuntu ajye mu muriro ububasha bwe bwari mu makampani ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwe bwakoreraga mu makampani ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo amakampani yawe ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo amashitani yawe yari mu makampani nyaciye imitwe mu izina rya Yesu Kristo nyaciye amaboko n'amaguru
yamenye amaso n'amatwi nyarushe mu nyenga irimbukiro ibigega by'ububasha rufite mu makampani ndabirimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Konegisiyo zawe zari mu makampani ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwakoreshaga amakampani ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwakoreraga mu makampani ari ku isi yose ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ibikorwa wakoreragamo ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Ibikoresho byari birimo ndabirimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe zari zirimo ndazirimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga irimbukiro. Ubasha bwe bwari mu ngo ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwari mu ngo ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwa busaga abantu guhabwa isakaramentu ryo gushyingirwa ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwatezaga intonganyi mu ngo ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwatandukanyaga abagabo n'abagore ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwatandukanyaga abana n'ababyeyi ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwababuzaga gushyira hamwe ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwazanaga amacakubiri mu ngo ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ingeso zawe wazanye mu ngo ndazirimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ingeso zawe wazanye mu ngo ndazirimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ingeso zawe wazanye mu ngo ndazirimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Amacakubiri wazanye mu ngo ndayarimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Amacakubiri wazanye mu ngo ndayarimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwababuzaga kunga ubumwe ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwababuzaga gusinga Imana Data ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwabuzaga ingo kuyoboka Imana ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwabuzaga ingo kuyoboka Imana Data ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwabuzaga abantu kuyoboka Imana Data ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwari mu ngo ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ibihango wakoreye mu ngo ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Ibihango wakoreye mu ngo ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Ibihango wakoreye mu ngo ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Amasezerano wagiranye n'abatuye ingo ndayarimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Amasezerano wagiranye n'abatuye ingo ndayarimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Uburara watezaga mu ngo ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Uburara watezaga mu ngo ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwatezaga gukuramo inda ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwatezaga gukuramo inda ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwatezaga gukuramo inda ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo watozaga abantu mu ngo ndabirimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo watozaga abantu mu ngo ndabirimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo watozaga abantu mu ngo ndabirimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo watozaga abantu ndabirimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Kampani yawe yatozaga ingo ndayirimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Kampani yawe yatozaga ingo ndayirimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ingo zose wari waratoje ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zose zo mu ngo wari warigaruye ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zose zo mu ngo wari warigaruye ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho z'abagabo n'abagore wari warafunze ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho z'abana n'ababyeyi wari warafunze ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwose wari ufite mu ngo ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Roho zose wari warigaruye ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ndakurimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ndakurimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Sekibi, ububasha bwe bwazanaga amacakubiri mu ngo buri hehe? Ntabwo ari wowe ubikora? Bikorwa nande? Wowe ukora iki? Jewe ntacyo ngiye kukubwira, kandi ibyo byose washyiraho ushaka byose kubitwara. Ni amadepatima nkorana nayo ariko ntabwo ari ayandi. Nawe yari kuba guhande naho mwasenye ntacyo ndi guhombeza. Ibyo bihagije. Ibyo ufite bihagije ni ibiki? Ibyo birahagije. Nta n'impamvu yo kubibabwira. Ahubwo mutangiye no kunaniza ndaje nigenze. Ndabona nta kintu kizima kiri bumve muri ibi. Ububasha bwa nyabingi bwari mu ngo z'abantu ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwa nyabingi bwari mu ngo z'abantu ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwa nyabingi bwakoranaga n'abantu ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwa nyabingi bwakoraga mu ngo z'abantu ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwari mu ngo ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwateshaga agaciro isakaramentu ryo gushyingirwa ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwateshaga agaciro isakaramentu ryo gushyingirwa ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwabuzaga abantu kubaha isakaramentu ryo gushyingirwa
daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwatumaga abantu badahabwa isakramentu ryo gushyingirwa daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwatezaga ubukene mu ngo daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwatezaga ubukene mu ngo daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwari bwarafunze ibyo by'Imana data yageneye ingo daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwafunze ingo z'abantu daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwafunze ingabire z'abantu bo mu ngo daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwafunze imitungo yabo daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwafunze imibereho y'abantu daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo kopi y'urugo ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo kopi y'urugo ndayirimbuye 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 mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwabujije urugo kubaho uko Imana data yabigeneye daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwabuzaga urugo kubaho uko Imana data yabigeneye daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo rwose mburoshye mu nyanga y'irimbukiro sekibi kopi y'urugo wakoze irihe murangije mwese mwishimye n'ibyo mwasuye nyine mureke rero mureke nge kopi y'urugo wakoze irihe ubasha bwe bwabuzaga urugo kubaho uko Imana yabigennye buri he byose biriho ariko ntabwo ndi kubona wowe ukora ibiki ntabwo ndi bubabwire ntacyo ndi bubabwire wa mugabo ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo bivuge urugo rutagatifu rw'i Nazareti nirukunyukanye cyo bivuge urugo rutagatifu rw'i Nazareti nirukurimbura ubivuge urugo rutagatifu rw'i Nazareti rugushwanyaguze inyundo ya Yosefu mutagatifu nikumena umutwe nikujanjagure nigushwanyaguze ubusugi bw'abikira Mariya nyina wa Jambo nibukurimbure ubusugi bw'abikira Mariya nibukurimbure ubusugi bw'abikira Mariya nibukurimbure ubusugi bw'abikira Mariya nibukurimbure icyubahiro bikira Mariya yawe mu ijuru nikikurimbure icyubahiro bikira Mariya yawe mu ijuru nikikurimbure icyurugo Yesu Kristo yavukiyemo nikigushwanyaguze icyurugo Yesu Kristo yavukiyemo nikikurimbure icyurugo Yesu Kristo yavukiyemo nikikurimbure urugo rutagatifu rw'i Nazareti nirukurimbure muri mbuje urugo rutagatifu rw'i Nazareti muri mbuje urugo rutagatifu rw'i Nazareti ububasha bwe bwabuzaga ingo kuba nk'urugo rutagatifu rw'i Nazareti daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwabuzaga ingo kuba nk'urugo rutagatifu rw'i Nazareti daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwe bwateye urugo rwa Adamu na Eva daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwe bwateye urugo rwa Adamu na Eva daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwe bwateye urugo rwa Adamu na Eva daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ibishuko washukishije Adamu na Eva daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ibishuko washukisha gingo daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ibishuko washukisha gingo daburimbuye mu izina rya Yesu Kristo byose mbiroshye mu nyanga y'irimbukiro byose mbiroshye mu nyanga y'irimbukiro setri ubasha bwe bwabuzaga ingo guhinduka buri he wo nicyo ukorera mu ngo we yagutegetse mu izina rya Yesu Kristo bivuge ishoka ingabo zo mu ijuru ni kwasa umutwe bivuge ishoka ingabo zo mu ijuru ni kwasa umutwe bivuge inkota marayika Mikayeli ni gushinga mu gakanu bivuge inkota marayika Rafayeli ni gusatura imbavu bivuge inkota marayika Gaburiyeli ni gushahura bivuge ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo bivuge sekibi ni ibiki ukora mu ngo abari mu ngo bakorera mu iki abari mu ngo bakorera mu iki ntiwavuze ko ibiro byawe biba mu ngo nkorera mu bantu bafite aho bataha yumva se ko ari abantu bo mu ngo
nkorera mu bantu bo mu abantu ukorera mu bafite aho bataha ni bande reka nkorohereze ntabwo nkorera gusa ahubwo ndakorera no muri za mayibobo nkorera mu bantu bose abantu bakorera mu iki nyine nabivuze yuko nkorera mu byo nshaka byose ibi icyo bakoreramo ibyo nshaka byose bivanye n'amarangamutima yabo abakunda gusinda barongeramo ararakara turabaraza banana mu bufate nk'uko twamugize ububasha bwe bwakoreraga mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwakoreraga mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwahinduraga abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwahinduraga abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwashyiraga ingeso mbi mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwashyiraga mu bantu kamere shitani ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwashyiraga mu bantu kamere shitani ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo kamere shitani washyize mu bantu ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo kamere shitani washyize mu bantu ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwabuzaga abantu kwakira kamere mana ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwabuzaga abantu kwakira kamere mana ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo rwose mburoshye mu nyenga y'imbukiro rwose mburoshye mu nyenga y'imbukiro se kibi ubasha bwe bwakoreraga mu bantu buriye nawe ubwawe urabizi ko iyo wakoze ibi byose bikanga aba hari impamvu ntabwo ari ubwa mbere ugiye mu rugamba urazi yuko nidukomeza uko turi burare ngaha roho zose wari warafashe ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose wari warafashe ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho yanjye ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho yanjye ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho yanjye ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose z'abantu bo mu butabera ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose za muri dukurisi mu rwobo ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose za muri dusabirane ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho za muri dukunde kiriziya ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho z'abaperezida bose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho za minisitiri bose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho wari warigaruye ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho z'abakaridinali ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho z'abakaridinali ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho z'abepiskopi ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho z'abapadiri ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho z'abihayimana ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose wari waraboshye ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho z'abantu bo mu ngo wari waraboshye ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo roho zose nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo ingabire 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 zose wari warafashe ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo inema zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo ubuzima bw'abantu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo ubuzima bw'abantu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo imibereho y'abantu ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo imibereho y'abantu ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwe bwabuza bw'abantu imibereho ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo se kibi uzi uko mwikunze roho wari waraboshye ziriye kubera iki reba roho zose wabohoye nta roho wibagiwe nta roho wibagiwe cyangwa izo wavuze nizo wumva gusa zikwiye kubohoka roho nibagiwe n'izihe roho zose wabohoye mu nyenga ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose wabohoye mu nyenga ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose wabohoye mu nyenga ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose wabohoye mu nyenga ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho wabohoye ku isi ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho ziboheye ahantu hose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo
roho zose nsariziwohanye naho ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho z'abana b'Imana washyize mu mihanda ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho z'abamayibobo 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 ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zinda zakuwemo ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zinda zakuwemo ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zinda zakuwemo ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zinda zakuwemo ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho z'ababyeyi bapfuye bakuramo inda ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho z'abakuyemo inda ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho z'abakuyemo inda ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho z'abakuyemo inda ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho z'abakuyemo inda ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Zose nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Zose nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Zose ndaziwohoye mu izina rya Yesu Kristo. Sekibi. Roho z'abamayibobo wari warafashe ziri. Roho zinda zakuwemo ziri. Roho z'abapfuye bakuramo inda ziri he? We ntacyo ujya ukora? Kubera iki ntacyo ukora? Urinde? Urinde se kibi? Kubera iki ntawe twigeze duhurira kandi tukaba tutazongera no guhura? Ububasha bwe bwateraga irari ry'iby'isi ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwateraga irari ry'ibintu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwateraga irari ry'ibintu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwateraga irari ry'ibintu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwateraga irari ry'ibintu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Rwose mburoke mu nyenga irimbukiro. Zekibi. Ububasha bwe bwateraga irari ry'ibintu buri he? Ukora iki? Iyo nkamenya ko byoroshye mu butabera kandi bimeze ukumva nashyitse. Washyitse kare? Nge mbana nabakinguriye. Wari gushyika kare ugakora iki? Nabakingurira kugira ngo tube ariko twamye tunavugana nuko mutari. Twamye tunavugana nuko mutari. Twamye tuvugana iki? Mbere y'uko ubutabera butangiye. Twamye tuvugana iki? Aho kubita hose ndakorana nabo ariko ntago mbifitemo uruhare ibyo bakora. Urumva rero kugira ngo umenye ibyo nkora bituma ntabigira uruhare kandi nkorana nabo ibyo nibyo aho niho biri bubakore. Ububasha bwe bwashukaga muntu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibishuko byose watezaga muntu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwatezaga ibishuko ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwatezaga abantu ibishuko ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwatezaga ikinyoma ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibikorwa byawe ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Ibikorwa byawe ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Isi ya kabiri ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Isi ya kabiri ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Isi ya kabiri ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwari mu isi ya kabiri ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwari mu isi ya kabiri ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwari mu isi ya kabiri ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwakoreshaga isi ya kabiri ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwategekaga isi ya kabiri ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwajyanaga abantu mu isi ya kabiri ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwerekaga abantu isi ya kabiri ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Isi ya kabiri ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Isi ya kabiri ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Isi ya kabiri nyiroshye mu nyenga irimbukiro. Ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Zekibi. Isi ya kabiri wayikoreshaga iki? Ntacyo
ubasha bwari mu isi ya kabiri buri he ntacyo ngiye kuvuga nafunze umuntu eh isi ya kabiri bahe ubasha bw'isi ya kabiri ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakoze isi ya kabiri ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakoze isi ya kabiri ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakoze isi ya kabiri ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakoze isi ya kabiri ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zari mu isi ya kabiri ndazirimbwe mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zari mu isi ya kabiri ndazirimbwe mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zari mu isi ya kabiri ndazirimbwe mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zari mu isi ya kabiri ndazirimbwe mu izina rya Yesu Kristo ububasha bw'iteranije bugakora isi ya kabiri ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwawe bwari muri interinete ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bw'isi ya kabiri bwakoraga muri interinete ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bw'isi ya kabiri bwakoraga muri interinete ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bw'isi ya kabiri bwakoraga muri interinete ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bw'isi ya kabiri bwakoraga mu mategeko ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bw'isi ya kabiri bwakoraga mu mategeko ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bw'isi ya kabiri ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bw'isi ya kabiri mburoshye munyenga irimbukiro ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo mburimbuje amaraso ya Yesu Kristo yamennye ku isi mburimbuje amaraso ya Yesu Kristo yamennye ku isi bwose mburoshye munyenga irimbukiro sekibi ndarangije kukuborera mu gutwi sekibi ubasha bw'isi ya kabiri buri hehe ubasha bwe bwakoraga muri interinete buri he ububasha bwakubuzaga kuvuga ibyo ukora mu isi ya kabiri ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakubuzaga kubivuga ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakubuzaga kubivuga mburoshye munyenga irimbukiro ubasha bwakubuzaga kubivuga mburimbuje umusaraba wa Yesu Kristo yabambweho ubasha bwakubuzaga kubivuga ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwari muri interinete ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo interinete yawe ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo interinete yawe ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo interinete ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo interinete ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwayikoragamo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ibyo wakoraga kuri interinete ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo amapubilisite wakoraga kuri interinete ndayarimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakataga konegisiyo ya interinete ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakataga konegisiyo ya interinete ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwatwaraga umuriro ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakataga interinete ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakataga interinete ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwakoraga muri interinete ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ibikoresho byari muri interinete ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo byose mbirimbuje umusaraba wa Yesu Kristo yabambweho konegisiyo ya interinete washyize mu bantu ndayiciye mu izina rya Yesu Kristo konegisiyo ya interinete washyize mu bantu ndayiciye mu izina rya Yesu Kristo konegisiyo ya interinete washyize mu bantu ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo amashusho ya interinete washyize mu bantu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwawe bwashyiraga abantu muri interinete ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo imiyoboro yawe ya interinete washyiraga mu bantu ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo imiyoboro ya interinete washyiraga mu bantu ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo roho zose watwaye ukoresheje interinete ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose watwaye ukoresheje interinete ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose watwaye ukoresheje interinete ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose watwaye ukoresheje interinete ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zose wayobeje ukoresheje interinete ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo zose nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya zose nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya interinete yawe washyize mu bwonko bw'abantu ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo konegisiyo ya interinete washyize mu bwonko bw'abantu ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo
connection ya internet washize mu bwongo bw'abantu ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Connection ya internet washize mu bwongo bw'abantu ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Connection ya internet washize mu bwenge bw'abantu ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Connection ya internet washize mu maraso y'abantu ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Connection ya internet washize mu maraso y'abantu ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Connection ya internet wakonegise mu bwenge bw'abantu ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Connection ya internet wakonegise mu bwenge bw'abantu ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. GPS washize mu bantu ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. GPS washize mu bantu ukoresheje internet ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. GPS washize mu bantu ukoresheje internet ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwagiye mu bantu bunyuze muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Sekibi. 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 Isi ya kabiri wakoze irihe? Ndakuvumye n'ibyawe byose. Kubera iki? Urumukome nyamwangu utazapfutse utunze. Kubera iki? Abandi bose rumwe baratumva ngo uri murarihe. Itunga ndimo ndimuranire. Ububasha bwe bwa muri Facebook ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwakoraga muri Facebook ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe zari muri Facebook ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Ububasha bwe butashaka kumvugisha ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwakubuzaga kumvugisha ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Bwose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Bwose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Bwose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. Isi ya kabiri wakoze irihe? Uramaze. Isi ya kabiri irihe? Urimo urambaza kandi umaze kuyifatira konekisiyo. Isi ya kabiri wayikoreragamo iki? Nta mugabo, isi ya kabiri ni ya interineti. Isi ya kabiri ni ya interineti? Wayikoreshaga iki? Wakoreshaga gukururagamo abantu baberega. Abantu baba mu isi zibiri. Hari tuzi yuko batazashobora, umuntu atazemera kuza kuba gutura natwe mu nyenga twakoze isi twahuriramo twese. Isi mwakoze mwahuriramo mwese ni iyihe? Ya interineti. Isi ya interineti? Imbuga zose ziriho mvuga yoyo. Yoyo yakozwe kugira ngo nyine ishimishe amarangamutima y'abantu. Nta kindi ya interineti ibereyeho. Nta kindi ibereyeho? Oya. Ishimisha amarangamutima y'abantu gute? Abantu bashobora kujya ngaho bagasoma za email bakagira ibiki. Nabyo twabishyize kugira ngo nyine tuzashobore kuronka uburyo dushobora gutega abantu b'ubwoko bwose. Abantu mubatega gute? Unyura muri interineti. Unyura muri interineti? Interineti ubwayo harimo ububasha bwacu. Mhm. Ibiya byose ni wose wa mugabo we. Uwakubaza nga ibintu byose bya telekomande, bya interinete, wavuga ukungene bikora. Byose bikoreramo. Byose bikorera mu muyaga. Byose bikorera mu muyaga. Ni ubu mwese mukoresha ariko mutazi, mwumva ngo ushaka konekisiyo ngo kugira ngo nta konekisiyo ufite guha ngo aho hari konekisiyo. Mwene mwumva nyine ko ari yasi nyine yindi, ari isi ishaka gusa n'iy'amaroho, mukoresha ibintu mutabona. Ni burya bubasha nyine dukoresha muri internet, bubasha bwacu, inganda za internet, ibyuma bya internet byose biri iwacu. Biri iwanyu? Byose biri iwacu, internet ni iyacu, nitwe twayizanye ku isi. Mwayizanye ku isi gute? Twayizanye, ese wowe ubaza. Kibaho, kitaba hata mpamvu iriho. Nta kintu
kiriho ku isi atampambu yacu. Eh. Niyo munyuze ba mukabona mukabona umwe uba muzi impambu yawe. Mhm. Ubonye muhita mwibwira umurimo wawe. Mhm. Twe internet ibintu byose biri nta kintu na kimwe muzanyuraho ku isi kiriho kitagira impambu. Mhm. Nibi bifite impambu biriho ku isi kugira ngo bibahe umwuka mushobore guhume. Mhm. Ibintu byose bifite impamvu na internet ni isi yacu twakozwe kugira ngo twese tuzaze duhuriramo. Niyo si twavuga ko dusangiye na muntu ko twari tuzi yuko mutazemera kuza mu nyenga kandi tuje mwatubona, ariko uzarebe muzarebe hari ibintu bashobora kukubwira wowe ufumva biteye ubwoba. Hari abantu badashobora kumva no muzi bashaka kubona amashetani. Ariko yaje nko ku rubuga runaka akabona ishusho umuntu yashizeho, nta nicyo bimubwira, nta nicyo, nta nubwo akanguka. Hariho nk'abantu badashobora gukora nk'ibintu dufatire nk'abantu bajya kuri zigira mbuga z'ubusambanyi. Bashobora kutabikorera hagati mu bantu, ariko bajya kuri internet bakumva barisanzwe. Hariho abantu bashobora kuba atinya kuvugisha umuntu bahuje, ariko bahabonana kuri internet akamwandikira ta kibazo acumba arisanzuye. Ni kubera nyine ariho ububasha bwacu buri butuma abantu bose bisanzura mu bintu byose byazana ingaruka y'icyaha. Nimba hari ahantu umuntu atinyuka hambere ni kuri internet, ariko niko twabikoze kugira ngo abantu dushobore kubatinyura bashobore. Ni nayo mpamvu uzabone byoroshe yuko umuntu wese akoresha internet ari imyenda abonye kuri internet ntaci igihe bizamworohera gutangira kuyambara mu isi yayo. Kubera byose bihera kuri internet. Internet ni isi yacu twakoze kugira ngo dushobore kugira iki, dushobore kubira. Kandi ntabwo ariho gusa, kandi urabona internet ni nk'abantu benshi, ariko abantu benshi bajya muri zirya mbuga zanyu turangaza cyane kuri internet. Mubarangaza gute kuri internet? Turangaza mu bintu byinshi, turangaza mu makuru, hari abantu turangaza mu bintu byinshi, ugasanga barimo barareba amateka y'ibihugu byabo, barimo barareba ibintu, ibintu byose bishobora gutuma basubira inyuma mu kwemera kwabo. Byose turabikorera kuri internet. Internet ni imbuga yacu dushobora gufatiraho abantu. Ibi byose ntabwo ari bishyashya, ibi byose twabikoraga kuva kera. Ibi byose ni ububasha buri muri internet, ni nawo bubasha bwatumye Sodoma na Gomora birimbuka. Ububasha buri muri internet ni bwo bubasha bwatumye Sodoma na Gomora birimbuka? Byose byanatumye na Samson nawe ibyo birangira, ni burya bubasha nyine. Ariko kirya gihe ntabwo twashoboraga, ubona ibyo twakoreye muri Sodoma na Gomora ararakaje yamujura rimbu. Tubona yuko bizatunaniza kugenda tubitoza buri munsi cyangwa buri gihugu. Aho twahise tuzana umugambi wo gutangiza internet abantu bose bahurira ku isi mu segonda nk'uko mu isi yacu uko bisanzwe bimeze, kuko twebwe aho dushaka kujya turahagera mu segonda. Niyo mpamvu twahise tuzana internet ishobora gukonekta isi yose mu segonda. Kandi muri ubwo buryo duhita dushyiramo ibintu byose tuzi yuko harangaza umuntu. Twagiye dufata ku marangamutima y'abantu ibyo tubona abantu ibyo abantu bakunda, byose turabishyira muri internet. Ayo mpamvu usanga hariho nk'umuntu nk'umugore usanga byaranze ko atekera abana yiriwe areba amaseri kuri ku mbuga zinyurana, cyangwa abandi nabo ugasanga barabuze icyo bimarira, ugasanga abana baje kuryama bananiwe kubera aryamye bakoresha amatelefone yabo, ugasanga bari kuri za Facebook, izi mbuga zindi zose. Ugasanga umwana yagiye mu cyumba cye saa mbiri cyangwa saa tatu ugasanga yaryamye saa saba zijoro. Umaze kuhagera, umaze gufungura kugira ngo wowe uzahave, ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka kubera iki? Ntabwo bishoboka ko uva wamaze gufungura, ntabwo bishoboka yuko uhita uva aho ngaho. Ikenera imbaraga nyinshi.
urya nuko mutabizi umuntu amaze gufungura imbuga za internet kugira ngo ashobore kuzivaho harabu rugamba mareka muri inzwe nako batagize ariko twebwe dukunda gukora cyane ninjoro kurya abantu bavuga ngo ngo nkoreshe telefone gatonya mbere yuko ndyama hari naho benshi badukingurira imiryango yo gutuma tubatera ninjoro turebye uko urya mwa iyo bare iyo nkoresha telefone kurya mu segonda wa nyuma yuko baryama biradufasha kumenya indoto turi buzane turebye n'amarangamutima yawe n'ibyabo kuko hari umuntu ashobora kubona ikintu akumva ntabwo bimwenteresa agahita abikuramo agahita agira icyo agahita yiryama hari igihe dushobora kwereka umuntu ibintu atari byo agahita abyanga agahita yiryama hariho n'ubundi ushobora kumwereka ikintu icyo yakirangiza nimba ari nk'iminota itatu akiyongeza iyindi minota itatu y'icyo nyine iyindi itatu iyindi itatu iyindi ugasanga iminota itatu yahindutse nk'amasaha atatu ubwo bihita bitworohera kumenya amarangamutima n'indoro hari igihe dushobora guhita tuza twihinduye ibyo yarimo arareba muri zirya seri cyangwa ibyo yarimo arareba kuri interineti aba ari byo duhita dukorera mu nzozi ariko ntabwo icyo abantu bagombaga kumenya kuko burya interineti ni iyacu ijana ku ijana kandi umuntu azi ubwenge na mbere yuko akoresha zirya mbuga burya agomba gusenga ntagende wenyine iyo umuntu asenze mbere yo kuzikoresha bigenda bite aho biratugora kumuteka naho yaba twe tuba tuza amarangamutima y'umuntu ahari bujihuse tuba twabimutetse imbuga zose no mu ma email byose tuba twateze abantu ariko nyine navuze ko ujyayo hari igihe ushobora guhita haza ushobora guhita wiyumvamo aho ugahita hari igihe ijuru rihita rikwibutsa ko umurimo wari ugiye gutakaza umwanya kuri telefone cyangwa kuri kompiyuta utari bwarangiza tubishyira hasi ugahita ujya gukora bakaba baraguteguriye umuti kuko abantu bose dutegera kuri interineti 90% ntabwo bahava badacumuye ntabwo bahava badacumuye ntabwo bishoboka ushobora kuba no yitwa abantu bo baducumuriza kuri WhatsApp ni benshi ariko ashobora kuba arimo arareba nk'uba ashaka kwandikira umuntu agahita abona ishusho ry'umuntu yigeze kuba bandikiranaga cyangwa yamurakaje cyangwa yagize iki cyangwa yabona gusa ishusho rye tugahita tumwibutsa ibyo azi kuri uwo muntu usanga rero ibitekerezo bye byamutwaye ugahita tugenda tumwongerezamo n'ibindi ugasanga umuntu yatangiye yarimo aratekereza uko nyine yari akumbuye inshuti ugasanga byagiye bigeze aho bahuriye tugahita tumwereka ibyabaye muri uwo mwaka bahuriyemo aho yagiye anyura aho yagiye ugasanga bibaye birebire yavuyeho yacumuye akahavana aho yijimye kandi byari byatangiriye ku ishusho yari abonye n'inshuti interinete niyo turimo turakoresha cyane muri iyi minsi ibindi muyikoresha ni ibiki umugabo reka twese cyangwa ibindi mubikoresha mbese mwebwe ntabwo gushika uno munsi ntabwo bwanyu mwari ntabwo mwari bwumve impamvu muba murimo muracika intege ariko mugakomeza muri mu rugamba na mu bwanyu mubona atagihinduka kubera twebwe twari turazi urugamba twararuhinduye takitike mwari muzi ko muzaza mutubona uko twe twararuhinduye urugamba turutwara mwaruhinduye gute none umunsi ntabwo tuzi uko nyine twafashwe twari twibereyeho neza mwari mwibereyeho neza gute twibereyeho neza reba turi hose muri interineti iyo si iya kabiri ese twari tuzi ko mwatangiye gusenya duhita dufata ibintu byacu byose n'ububasha bwacu byose tubishyira muri interineti niyo twabigije niho mwabihishe byose niho biri uzi ingo zisenywa kubera interineti uzi inda zivamo kubera interineti uzi abantu bicwa kubera interineti uzi abantu uhamagabo we bibwa kubera interineti nta kintu na kimwe mubona ku isi kirimo kirakora kitava kuri interineti ntacyo ububasha mwahishe ibintu byanyu mwahishe muri interineti ni ibiki se wa mugabo
ibintu cyacu twahishe muri internet n'ububasha wa mugabo ni kubera mwe mubona internet kibaza nyine ngo nahantu ngo ni imbuga abantu bahurira ko ngo nizidufasha ibi ubu ntabwo wigeze umurimo wa internet si cyo internet twayikoreye ye mwayikoreye iki internet twayikoze kugira ngo itubibi umurimo wacu wihute wo gukura muntu ku Mana wo gukura muntu ku Mana wo gukura muntu ku Mana no musi gicyo nakubwira yuko mu internet ya abantu bose ko aziko afite telefone cyangwa afite afite computer ugenda n'ububasha bwacu umuntu wese aziko afite mu internet agenda n'ububasha bwacu ububasha bwacu bwabwo buri muri internet atana buri muri internet urumva rero buri muri internet biragoye yuko ushobora kuducika naho utajya ku mbuga zacu urimo urakoresha ububasha bwacu hanyuma gukoresha ububasha bwanyu iyo umuntu arimo akoresha ububasha bwa internet icyo gihe mwebwe mumugiraho ubuhe bubasha turashobora gukatisha ibyo yashaka ushobora gukatisha ibyo yashakaga byose bivanye n'uwo arimo ari nk'umutuzi uko nyine akunda nyine gucumurira kuri internet biratworohera nyine kumutwara aho tuzi yuko nyine akunda ariko nawe ari umuntu nyine wowe n'impamvu nabuze ati wowe ntabwo wowe iyo ugiyeho turashobora kumenya nayo mpamvu uzarebe turagira ibishoboka byose kugira ngo turonke umwanya wo gukoresha internet iyo ngiyeho mubibwirwa n'iki turashobora kubibona wa mugabo mubibona gute kubera wowe wowe ntabwo uja ku mbuga zacu izo dutegeraho abantu benshi wowe ujeho wowe turamenya n'amasaha ko nyine kenshi dushobora tume dushobora no kumva ibyo barimo baravuga muri internet ariko wowe ujyawe ntabwo tudashobora no kubyumva kubera iki mudashobora kubyumva wowe twavuga yuko uri murayikoresha ntabwo uyikoresha muri enteri zawe ntabwo uyikoresha kuri enteri zawe ntabwo uyikoresha ngo wicare ngo kuri YouTube ngo urimo urareba amavideo ngo cyangwa ngo urimo urareba umupira ngo cyangwa urimo urareba ngo urareba amafilime ya Kanyombya ibyo byose ntabwo bifite ntabwo tubikuzi iyo urimo urayikoresha urimo urahamagara cyangwa urimo muri ibyo bitongero bya nayo mpamvu ubona watumaze iminsi tuyigukatira ko ntabwo uyikwiriye ntabwo nyikwiriye ntabwo wajya ngaho ngo uje kudusengera ntiwe tujye ngaho ukoreshe ibintu byacu ukwiye guhitamo niba ushaka gukoresha ibyacu ukwiye gukorana natwe naho nimba atari ubwo ntabwo uyigukatira burundu none se abakoresha interineti bose niko mubagiraho ububasha biravamo ushobora kutabagiraho ububasha ariko ntabwo bitubuza kubacumuza mushobora kuba utabagiraho ububasha ariko ntibibabuza kubacumuza oya nta buri kintu tumwere nta buri kintu twereka umuntu dukoresheje interineti kimurakaza kikamubabaza kikamutera agahinda ntabwo tubura ikintu dukora ibindi mukorera muri interineti ni biki ni iki tudakora ese wigeze wumva ibyo nakubwiye wa mugabo wambwiye ngo iki interineti ni isi ya kabiri iyo si ya kabiri ngenga n'isi bihurira ariko wowe ntacyo byakubwira basi abandi bo dufatira kuri interineti agahinda interineti ugakoresha umaze kugira ingeso bikanga ko uzayiheba utazi impamvu wowe uzi ko wavuze ati sinzongera kubikora mbese nzongera kubireba wahindukira ukisa nk'ahandi nyine wari uri amasaha birashize kuko birakubaho ukumva ushaka uraza abantu tumaze gutuma biyahura kubera interineti wa mugabo nimba hari ububasha bwa mbere gukontorora abantu muba uri muri interineti hariho umwana ashobora kujya mu ishuri yibuka ibyo bize ariko ugasanga amavideo yose yabonye icyumweru cyose kuri interineti agiye n'imbyino zose yigiye kuri interineti azigira neza ahubwo n'uwamuguye muhamya ikizamini ijana na cumi ku ijana ariko ububasha bwacu ubwo bubasha bwanyu mutuma abantu biyahura gute kuri interineti uburyo bwinshi interineti
internet ni sitaba isti amaranga mutima ibyo mwifuza bise kuri internet ntago biba ibyo mubona ababifite ntabo twashizeho nyine kugira ngo izabahagahire mbe nkuko twaba ni kwe musanzwe mubizi yuko dushobora kurimbura igihugu cyose dushaka hamwe tuzi ko dufite amashansi yo kubafatira kuri internet ntibiki tutahisi yose kugira ngo muzagwa mu mitego yacu ariko ntabwo ari bubusa urebe no mu mateka y'ubutayu twebwe twagiye dukorera abantu mwagiye mubakorera ibiki ajye tubakorera ibiki reba n'imiji yararimbutse kubera ibyo twakoreshaga abantu iyo si twayikoreye amarangamutima iyo si mwayikoreye amarangamutima si ya interineti ni amarangamutima kandi nta si ya mbere ibaho nta kintu cya mbere kiriho cyane gituma umuntu aboherwa mu cyaha nk'amarangamutima umuntu yamaze gufatwa n'amarangamutima hari amarangamutima ntiwakira kandi interineti ni si ya irari interineti ni si y'irari si y'irari uwifuza gutunga utyo ushobora kujya kubona abakire uko babaye umaze kubona abakire babo bawe nta n'amasegonda cumi anyuraho imbuga z'uko umere waronka ayo mafaranga tujya zitangira kuza kandi tuba tuzi ko ntabwo ushobora kureba porogaramu y'iminota mirongo itatu uhave hatabuzemo ikintu twebwe icyo dukundira umuntu arashobora kureba ikintu atanabizi agasanga muri we yamaze kwifuza kuko roho n'ibintu bikora mu buryo roho yo ukunge gukora ibyo ibona byose ibyimira byananiza dushoboye rero kuyishupa naho kuko roho turashobora kuyishupa na mwene y'akabizi kuko ibyo urimo urarebesha amaso burya tuba turimo tugereka roho yawe ibintu byose tugutega amaso yawe akabona muramaze kumva bavuga ngo ni nayo mpamvu twebwe tutaza tugira kontakite n'abantu amaso yacu kuko twebwe tubwira yuko ushoboye kureba mu maso y'umuntu ni nk'aho uba urimo urareba muri roho ye n'ibyo wabaza kubyumva ngo wagira ngo arimo arareba muri roho yacu none yavuze ngo wagira ngo abanzi barazi kuri muri roho cyane nibyo kubera ibyo amaso yose abona na roho irabibona hari igihe rero dushobora gufunga amaso mu bwaroho yo hari igihe dushobora kureka kubyereka amaso yawe mu bwaroho yo tugakomeza tuyibyereka hari igihe mu mashusho icyo mutazi n'uko ikintu cyose amaso yabonye ayo mashusho arahari ikintu ni nayo mpamvu mubona iyo umuntu yagiye nko muri kirise akanyura mu kintu cyamubabaje cyane twebwe twamaze kubona yuko cyakubabaye ntabwo tukigukura imbere dukomeza tucereka roho yawe ariho hagera ho umuntu akuvume ngo agiye gusa agakomeza abibona abitekereza icyo dukora tubyereka roho yawe izindi departema zerekeye ibitekerezo zikaba rero zigakomeza zibigarura kugira ngo ukomeze kubitekerezaho ari nayo mpamvu ubona muntu nyine n'icyaha muntu n'icyaha badashobora kureka kuko ibyo tuzi by'uko byose wabonye dukomeza tubikwereka tubikwereka mu yandi maforume tukabikwereka mu yandi marangi tukabikwereka mu bundi buryo ariko ni bya bindi niyo mpamvu muntu kugira ngo azacike icyaha ntabwo nzi ko biba ntabwo nzi ko biba ntibishoboka umuntu ashobora gucika icyaha kuko mwebwe mushobora mwebwe musohoka mwasenze umuntu ushobora kumutegera uburyo tumutega mu bw'icyaha bubaye bukenya ku munsi ni nk'uburyo imiliyoni bubaye buke ni uburyo imiliyoni ubu ushobora gusanga twamuteguriye nk'uburyo ijana uburyo burenze ijana nk'ubwene bw'ibitekerezo turi bumuteze uwo munsi ku buryo nka muntu iyo tumutega
nka barya bashobora kugenda umunsi wose akumva yagize amahoro akumva muri roho ye nta kiro iratuje nta mashusho arimo arabona akumva ashaka gusingiza akumva arishimye akumva nuko ntago ari wowe uburi n'abandi baba bagutuyemo aho bizagera aho yumva ashaka gusinda akumva arishimye akumva yashima ijuru buri kintu kinaniza muntu niyo tudashoboye kukwereka amashusho cyangwa ibindi gihe buri kintu dukoresha kugira ngo tukunanize bishatse kubabwira yuko umuntu uri icyaha birashoboka aho rero ibyo byari ibitekerezo gusa umubiri rero nawo tutawunanije ntabwo tubura ikintu gituma umuntu ubwenge bwe bugira akantu nyine gatuma nyine akata konegisiyo n'ijuru naho waba umusegondo iyo akase konegisiyo n'ijuru bigenda bite ese wowe ukase konegisiyo n'ijuru wowe ntiwumva nyine ko aho rero niho bamwe bahita batangira kwigwanirira niho bamwe bahita bihebura ko wavuze ko interinete iri mu bubasha bwanyu iyo abantu bayikoresheje basenga bigenda gute nyine ndimo ndababwira uwo mwaka udufite niwo mwaka umufite gute turabyihanganira ni uko tuba tuzi ko murangije turi bubatege ahantu mubyihanganira gute twebwe turishima kubona mushoboye turabareka mukayikoresha ariko kuba tuba tuzi yuko muyifite bivuga yuko tutazabura aho tubategera kubona muyifite aho nyine kubona mugendana nayo mugufi usanga mufite telefone mu mufite ububasha bwacu byose hari igihe unyuriyeho tukabibona tukisekera none si iyo telefone abantu bayihesheje umugisha ububasha bwanyu buguma biravana n'icyo uri buyikoreshe kandi biravana n'ibirega wa mugabo we guhesha umugisha ibintu ni umuhango igikomeye ni uko wowe nawe ubwawe nimba ubyemera cyangwa ibyo wakoze nimba ubyemeye ibyo wakoze uwo mugisha wawe wahesheje nimba nawe ubwawe wemera ni nko gufata ukajya ngaho guhazwa warangiza ugahita wigenda ukagenda uvuga ibyo ushaka ukora ibyo ushaka wumva ahubwo urimo uranasuzuguza uwo wahaje niba ushobora kumuhazwa ugahita ugenda ukivugira ibyawe ugakora ibyawe wose wumva ahubwo na mayibobo ntago nayivuga ngo hano ko nasuzugura na mayibobo kuko uba ntakuba utageze mu kumusuzuguza kumva we nawe ubwawe nta gaciro uba wamuhaye nkatwe ni uko biravana n'icyo ushaka no kuba wayiheza kije mwese uyihesheje umugisha ubyemera biravana nawe ibyo uje guhereka ibyo ari byo byose umuntu wakwiye gushyiramo umwe we turamushuka ibyo tujya ibyo hari igihe tugushyiramo irari ry'ibyo ukwiye kujya kureba ariko ntabwo bisigura yo guhita ujya kubireba umuntu wese arafite ubwenge bwo kumenya icyiza n'ikibi icyo yategetswe n'icyo atategetswe icyaha n'ikitari icyaha ntakajije ngo avuge byose ngo abidushyireho nawe ubwo adashobora gufata desizo y'ukwanga cyangwa ukwereka umuntu adashobora gufata desiziyo y'ukwanga cyangwa kwemera uyu ni uwacu hanyuma y'igitambo gitagatifu cy'ukarisitiya gituriwe kuri interineti mubigenza gute birimo birabera hariya bakabinyuza muri interineti nyine iyo babihanyushije bigenda gute biravana n'abarimo barabyakira niba batarangaye biravana n'abarimo barabireba niba batarangaye iyo babireba batarangaye bigenda gute reka wa mugabo icyo ukwiye kumenya urya mwami wanyu we yaraje n'ibyo ukuri aza kubakiza
ariko kuza kubakiza ntago bisigura ngo zabakorera byose ntago bisigura ngo bazana bategeka kumukurikira ibyo bizaba decision yanyu bizaba decision yanyu kumukurikira cyangwa kwanga hari ibyo nawe ubwo adashobora kubakorera we azabafasha mu mwete wanyu n'ibyo mushaka ariko ibidasa n'ibyo ashaka ntabwo azabibafasha nimujya ngaho mukanga kumukurikira babwiye ngo mumukurikire ntabwo azabategeka kumukurikira hatwe ni uko nibabishyira kuri ku mbuga zirya misa zanyu bakabarangaza icyo se wumva ntacyo bazadukora ariko bazaba banze kubireba ntabwo bazaba babihaye agaciro ariko ibyo byo ntabwo ari kuri interineti gusa nabonye no muri za turayine mutazi no kuzikurikira nabonye no muri misa zanyu mutazi no kuzikurikira naho muba mwagiyeyo urumva rero kuri interineti byo biranadufasha bibafasha iki muri interineti nyine gusa bityo abantu batangira kubona ibintu batagombaga no kubona cyangwa bakanyuraho umuntu nta uburi muri misa utari muri misa uburi muri misa utari muri misa uyibayemo se kandi uhari ni ibindi gute nakubajije ngo umuntu afite ukwemera bigenda gute ni bangahe bafite ukwemera kw'isi abafite ukwemera kw'isi kubera icyo uvuga ngo ni bangahe bafite ukwemera kw'isi hari abafite ukwemera n'abafite ukwemera hari abafite ukwemera n'abafite ukwemera abafite ukwemera n'abafite ukwemera ibyo byo natwe turemera mwebwe mwemera gute twebwe twemera gute twe natwe turemera yuko urya umwami wanyu yapfuye twemera yuko abantu bazaronka ubugingo budashira ibyo byose turabyemera byose murabyemera turemera yuko yapfuye akazuba ibyo turabyemera ariko ntabwo twemera ntabwo tumwemera ibyo byose murabyemera ariko ntabwo mumwemera hari ukwemera hari ukwemera n'ukwemera ukwemera ntiwa undi nyine twavuga nka nk'irya nshuti yawe Pawulo amaze kumubonekera urya yahise agira ukwemera ya Faustina yari afite ukwemera akabaye ngo yuda yaremera yuda yaremera nta nubwo nzi ko yemera kwemera n'ukwemera bitandukaniye he kwemera ni ukwemera yuko nyine byabaye mbwa ari amagambo gusa ari ukwemera by'ukuri ndemera yuko nzapfa ndemera yuko nzajya mu ijuru ndemera yuko ushobora kuzajya mu ijuru ariko utagiye guturayo aho ugiye gucibwa urubanza ibyo ntabwo twabiye ni nayo mpamvu nyine iyo abantu barimo baravuga twebwe hari ukwemera n'ukwemera niyo mpamvu uzarebe abantu bemera iyo bavuga ngo tuzajya mu rukuru ngo tuzagira ibi nk'abantu dufite ububasha twebwe by'ukuri ntabwo tubihari nayo ko bazajya mu rukuru ibyo turabyemera ko bazajya ariko bazaba bagiye gucibwa urubanza hakaba rero n'abantu bemera rero abo rero iyo bavuze ngo bazajya mu rukuru abo rero nibo turwanya kugira ngo ntibazagere kuko abo tuba tuzi yuko nibajyayo bazaba bagiye guturayo ibyo rero ntabwo twabyemera kubera iki mutabyemera aho dukwiye kugira ibishoboka byose kugira ngo nabo bemere ariko abantu usanga bemera ariko akajya we akajya gusenga akajya mu misa afite akanya ari uko yabonye akanya hari n'ubundi yemera yuko nyine adashobora icyumweru kidashobora kurangira cyangwa umunsi udashobora kurangira atavugishije ijuru basi n'iminota itanu hakaba rero n'ubundi yemera nyine ko niko ibintu bimeze yiriwe ndi bizi
reka mvuga gasabisha ku munota umwe basabe baze nyine bampagarike ryabye kirango nyine nimfa nimfa nyine sinzaje mu muri ari ukwemera kubiri muri make ari ukwemera n'ukwemera ko kubyaza hanyuma iyo abantu barimo bavugira kuri interineti nukora iki mwembi abantu bo hanite nabo barimo baravuga kuri interineti bidakenera n'ububasha bwacu bo bagiye kuvuga bazi nyine ibintu byo bagiye kuvuga bumva twe tuhita tubaha aho bisanzurira mu kubivuga tuzi nyine ko ari nk'abantu usanga kuvuga abandi nyine ari byo yagize ubuzima bwe akaba afite n'inshuti ye akwiye kubibwira icyo dukora tubaha connection ya mbere ibaho kugira ngo nyine bashobore gucumura bafite nyine connection imeze neza si bose dukoresha ububasha bwacu wabuhari nyine kugira ngo dushobore gukontrola abantu bari kumbu abo mukoresha ububasha bwanyu ni bande cyane cyane abatunaniye nk'abo tugenda dutega bikaha tubategera kuri interineti kuko benshi baba bumva nyine ko kuri interineti ni ahantu ugenda kugira n'abantu nyine ushobora gutegera kuri interineti bakumva araja kurimbura araja kugira ariko uraza kurimbura iminota ingahe utaratangira guca imanza kuko mu kurimbura kwawe hagera hano ugahita utangira guca imanza gute hari igihe baza ngaho ngo barimo bararimbura barimo bararimbura cyangwa yabona ibintu agahita agira iki agahita ava ngo reka nigire ku rundi rubuga yajeyo agahita asanga ni bya bindi atangira abantu baba bambaye ibintu cyangwa bagahita babikwiza ku mbuga zose baba biyumvira ibiki bumva tukatwa kuguteguka mu buzima umugabo kuri interineti dukoraho byinshi twakubwira yuko uno munsi twavuga ko 99% ku ijana y'ibicumuro biba ku isi biba kuri interineti kugira ngo bumvishe interineti ubuzima byose byari umubare interineti ariko wowe ntubaze interineti tutayifitemo uruhare wowe ubona ko yari kuba ikaba nini nk'uko imeze tukabireka tukemera yuko bibaho reba interineti ikomeza ikura buri munsi hari igihe ushobora kujya nko kuri YouTube ugasanga hari videwo imwe gusa hari nk'abantu ibiliyoni zingahe zayibonye uretse ko nk'ibiri kuri YouTube hafi byose ari uzarebe ibyacu usanga bifite amabiliyoni n'amabiliyoni ariko uzarebe ziriya videwo zanyu zimwe muhora zimwe mwashyizeho na za ndirimbo zanyu usanga indirimbo ihamaze hafi imyaka cumi imyaka makumyabiri atari abantu 500,000 bamaze kuyibona ariko ugasanga izacu indirimbo ihamaze umunsi umwe ugasanga miliyoni 50,000,000 zamaze kuyibona bisanzwe imbuga zacu kandi bisanzwe ari n'ibyacu na interineti ariko kubera ko ibitaro byacu bigira poromosiyo ahubwo nawe aho kugera turagufungira akarya gatindi kawe ariko nta n'impamvu nta n'ubwo ijya kubireba nta n'impamvu yo kubifunga ahubwo tunabifunze wahita wirata ngo warayikoze ikintu oya tuzabireka kuko nta n'umwe asanzwe nta n'umwe ujyayo no kubireba nawe ujya kubireba kubera iki nawe ubwawe wasanga wareba igihe uko ufite na tv kuri youtube ufite kamera nawe ubwawe waramaze kubyibagirwa kubera iki kubera nta n'umwe anabireba babuzwa n'iki kubireba mbese ndabizi iyo bagiye barasinzira bitera irungu hanyuma ibindi ukora kuri interineti ni ibiki ibindi ntabwo bikureba umugabo twarangije interineti yakozwe nande amafaranga kubaza ibibazo bitakureba ibyo nakubye ntabwo bihagije yakozwe nande ariko njye nakubwiye wambwiye ngo iki nakubwiye ko turangije sekibi ububasha bwose mwahishe muri interineti ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo
ubasha bwose mwahishe muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwose mwahishe muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imboga zanyu zakoraga kuri internet ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Amashusho yanyu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ibinyoma byanyu ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ibyaha mwakoresherezaga kuri internet ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibyaha mwakoresherezaga kuri internet ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwa kuri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwari mu bikoresho bya internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwari mu matelefone n'amateleviziyo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwari mu mashini zose zikoresha internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyanga y'imbukiro. Byose mbiroshye mu nyanga y'imbukiro. Sekibi. Ubasha bwawe washyize muri internet buri he? Nta nubwo turi buharire njye nakoze byinshi kandi ndazi cyanjye ibyo byose mwama muri mwumbye mba mpari kuko mwakoresha na internet yanjye. Reka nigendere. Ububasha bwe bwari muri internet buri he? Ibyo byihuse wa mugabo w'ibyo byihuse. Ubasha bwawe bwari muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwari muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwaguhaye ubasha bwo gukora internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Isi ya kabiri ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Inyenga yakoze internet ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Inyenga yakoze internet ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Inyenga internet yakoreragamo ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Inyenga internet instaimo ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibyuma by'inyenga byakoze internet ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga y'imbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'imbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'imbukiro. Sekibi. Inyenga yakoze internet rihe? Ntabwo ari imwe gusa. Internet yakozwe na benshi. Yakozwe na benshi? Benshi bayikoze babahe? Urebe nafite manimitse bifitemo uruhare. Reka batanzemo imbaraga nyinshi ari Lusiferi na Nyabindi. Abatanzemo imbaraga nyinshi ni bande? Ari Lusiferi na Nyabindi. Yari Lusiferi na Nyabindi? Abakinguriye amarembo abandi kugira ngo nyine ashobore kubagiraho ububasha, bashobore no gucumura, bashobore kubafatira mu marangamutima. Ariko ugiye kureba n'imbuga zikora cyane, imbuga barya bo zose mwaba murimo muragerageza kubohoza, kubohora zimwe z'abapasiteri zizwi kubera interineti. N'abayobozi bashobora no kubagira abayoboke bo ku isi yose, n'abantu bababonera. Kubareba kuri za yutube, twe tubifitemo ububasha kugira ngo babe n'ibyamamare nk'uko bameze uno munsi. Ububasha bwa Lusiferi n'ubwa Nyabingi bwinshi cyane. Harimo ububasha bwa Lusiferi n'ubwa Nyabingi bwinshi cyane. Nyine mutangiye gusenya ibintu bimeze twese tubimurira kuri interineti. Ni biki mwimuriye muri interineti? Ububasha bwinshi cyane, bwinshi. Uburyo n'ububasha interineti yaduhaga ntabwo bwasohokaga twabugumizaga. Bugumizagayo? Niyo mpamvu urebye mu gihe cya korona, nta gihe cyakoreshejwe interineti cyane kurusha. Wenyine, atarebye n'imbaraga twahakuye, ntabwo zigeze zikora. Ntabwo zigeze zikora cyane nk'uko twabishakaga. Zimwe twagiye tuzibikana. Se naho mwibaza ko ubutabera twari guhangana nabwo gute, kandi mwumva amakonekisiyo yose mwari mwarayaciye, inganda zacu mwari mwarazirimbuye, ariko tugakomeza tuza tubatera, mugakomeza tuza tubananiza, tubaca intege. Kandi ibyo byose bikenera imbaraga, kuko tuje gutera no mu butabera ntabwo tuza gutera mwebwe tubona direct abari mu ijuru.
mubone de abijuri bo tuba tuje guhangana nabo hanyuma mwaza guhangana nabo bikagenda bite ntambare kawe ntambare kawe Ubasha bw'anyabingi n'ubwa Lucifer bwari muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'anyabingi n'ubwa Lucifer bwari muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'anyabingi n'ubwa Lucifer bwari muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'inyenga mwahishe muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwose bw'inyenga mwahishe muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Inyenga yose yakoze internet ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Shitani zose zakoze internet ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwose bwakoze internet mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwari muri internet bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Burimbuje amaraso ya Yesu Kristo. Burimbuje amaraso ya Yesu Kristo. Bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. Ubasha bw'anyabingi n'ubwa Lucifer bwari muri internet buri he? Umugabo wese wibaza ko muravugana nawe. Eh? Wowe wibaza ko muravugana nawe. Ndimo ndavugana nande? Ubwo ubasha ni. Ubwo ubasha bwa Lucifer n'ubwa anyabingi? Umugabo ni njyewe ubasha buri muri internet. Ni wowe ubasha buri muri internet? Ubasha bukora ibyo byose. Ngo barashyizemo imbaraga nyinshi imbaraga nizo bagiye bahisha njyewe internet njyewe ubasha buri muri internet niyo mpamvu nayo iyo muri mu rugamba bishobora korohera gukata internet yanyu biborohera kubera iki hanyuma ko muyikata ikagenda sikagaruka igaruka mwagiye he nuko bahita baza bakayigarura njyewe ubwanjye ntabwo mpora nza ngo ncunge internet uzambaye bomba barungitse iyo zihita umuri Ubasha mwahishe muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha wahishe muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwakoraga muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwakoraga muri internet ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. Ubasha mwahishe muri internet buri he? Hehe. Buri hehe. Buri ngaha wanga mu butabe. Ni asiga ubasha bwawe. Ubasha bwacu bwa nta ho buri buge. Aho buge. Kubera iki? Kubera iki? Kubera. Koresha umurimo munini. Umurimo munini mu bukoresha n'uwe. Ubasha bwawe mwakoreshaga umurimo munini ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwakoraga mu bihugu byose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwakoraga muri kontina zose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwakoraga muri Amerika ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwakoraga muri Aziya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwakoraga mu Burayi ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwakoraga muri Afurika ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwakoraga muri Oseaniya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwakoraga mu bayobozi n'abayoborwa ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwakoraga ku isi yose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Ubasha bwawe bwakoraga i Vatikani ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwakoraga i Vatikani ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro.
kose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Se kibi. Ubasha bwe bwakoraga muri kontina zose muri he? Ni wowe. Ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ndakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Nkurimbuye mu bihugu byose. Nkurimbuye ku isi yose. Connexion zawe zose ndaziciye mu izina rya Yesu Kristo. Connexion zawe zose ndaziciye mu izina rya Yesu Kristo. Connexion zawe zari mu bantu ndaziciye mu izina rya Yesu Kristo. Connexion zawe zari mu bwenge bw'abantu ndaziciye mu izina rya Yesu Kristo. Connexion washize mu bantu bo ku isi yose ndaziciye mu izina rya Yesu Kristo. Zose nziroshye mu nyenga y'irimbukiro. Zose nziroshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. Connexion washyize mu bantu bo ku isi yose ziri. Hehe. Umugabo nakubwiye ziri ngaha ariko ntacyo ngiye kubabwira. Kubera iki ntacyo ugiye kutubwira? Ntacyo ugiye kubabwira ko zifite umurimo ukwiye gukomeza zirimo zirakora. Umurimo connexion zawe zakoraga ndawurimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Umurimo connexion zawe zakoraga ndawurimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imigambi wari ufite kuri connexion ndetse yiciye mu izina rya Yesu Kristo. Imigambi wari ufite ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo wateganyaga gukoresha connexion ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo wateganyaga gukoresha internet ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. Ibyo wateganyaga gukoresha internet biri he? Ni ibiki wakoraga usanzwe urimo ukora? No kuyobya abantu. Abantu we ubayobya gute? Bazanira ubuzima bwacu ukabubatoza bakaba ari bwo babamo. Mubazanira ubuzima bwanyu mukabubatoza bakaba ari bwo babamo. Ubuzima bwanyu mubazanira mukabubatoza bakabubamo ni ubuhe? Ibihe? Mubona isi mubona. Byose twabibazanye. Internet ubu byose nizo twabibaza. Twabibazaniye ubu internet tuyikoresha nyine kugira ngo ishobore kutworohera kuzana ubuzima bushasha bidatinze bitananije. Ubu abantu barazi kuri internet bakabireba bagahita batangira kubikora. Abana bose nimurebe basigaye bagenda. Nta mwana n'umwe azi indirimbo zo muri kiliziya muri iyi minsi ariko indirimbo indirimbo zasohotse zifite n'uko bazibyina zose barazizi. Muri ubwo buryo rero tugahita twigarurira abana ubwenge bwabo imihamagaro yabo byose uretse ko n'indirimbo nyinshi nyine usanga twarazikoze nyine ari n'ibihango ugasanga abana barimo baragenda indirimbo zacu nyine bagirana ibihango natwe uhita usanga tugahita dufunga akazoza kabo kose. Abaziririmbye mugirana ibihango gute? Abarimo baratwiha. Ikintu cya mbere twebwe iyo dukoranye n'umuntu igihango cya mbere dukora ni ukugira ngo nyine we atwihebere tumugiremo ububasha kugira ngo ibyo tuzakorana nawe byose batazabitwandika nawe azaba afitemo azaba yifitemo uruhare gupita. Indirimbo nabo n'abantu batuwe kenshi ntabwo tubana ntabwo babaduhanira ijana ku ijana kubera tuba dufite abantu babatuba dusanzwe dushaka kugira ububasha ku bantu. Niyo mpamvu tugira ibishoboka byose kugira ngo dushobore kubagiraho ububasha bo batwiture cyangwa abakurambere babo babaduture tubure ibyo dukora kugira ngo tugire ububasha ku bantu. Indirimbo usanga nyine harimo usanga harimo n'amamesaje nyine yahishiye muri zirya ndirimbo nuko batazizi. Amamesaje abahishemo aba ameze ate? Biravana n'icyo dushaka gusohora. Nk'uko urebye n'indirimbo
hari n'uburyo nyine abantu usanga barimo barabyina ibyacu urebye ko imbyino ya mbere izwi cyane ku isi y'umuhanzi yitwa Michael Jackson hari ukungene yabyinaga cyane asubira inyuma atarimo arareba bijya uko dutambuka mu niko dutambuka mu nyenga niko mutambuka mu nyenga ibintu byinshi biza hari iwacu nyine hari ibisanzwe turabona hariya nta n'imyenda twamba impamvu tuba dushaka ku isi tuba dushaka no kubizana ku isi kubera iki nta myenda mwambara ariko tubaye twemeze ko mu isi yacu ari ibisanzwe mu isi yanyu ni ibisanzwe gute nta myenda twamba kubera iki mutayambara duhishe iki ku isi yacu tuba nta mategeko ahari mwebwe mu bujijwe twebwe mu isi yacu ari ibisanzwe ariko ubuzima bwacu n'amategeko cumi bababuza twebwe niyo tugendera twebwe ayanyuranwe narya niyo twemerewe arya yanyu niyo twe tubujijwe byose rero nibyo tuba turimo turagerageza gutoza abantu ariko tunyuze muri interineti kuko ariho byakwihuta iyo mubitoje abantu bigenda gute mbese nimurebe ko mbere sigaye imeze umusaruro wo tuwukuramo kandi mwinshi twebwe kamere yacu abayiga cyangwa ababikora bashasha baruta abegereye iry'amana yanyu ku munsi hanyuma iyo babaruse bigenda bite twese numva ko tuba turimo turonka baduha imbaraga benshi kurusha abandi iyo mutoje abantu kwambara ubusa bigenda bite sinumva ko barimo barasa natwe kandi tuba turimo turakoresha amahano imibiri yabo muba murimo mukoresha amahano imibiri yabo y'imibiri yabo muyikoresheje amahano bigenda gute mbese ntiwumva ko nyine ahanyuze abantu bose baramureba batamuciriye imanza baramwipfuza bakagirira ari ni byinshi nyine n'ibitekerezo byinshi biza mu bwenge bw'abantu wumva ibyo byose akazabibazwaho nawe ubwiwe akongera kandi akabazwa impamvu yari yambaye uko yambaye wumva aho nyine ashobora kubazwa ibintu bitatu bitandukanye umubiri we ukungene yawangirije cyangwa ukungene yawufashe ukungene yawambitse abantu bamuciye imanza abantu bamwifujije cyangwa abantu bamwifuje iyo abantu bamwifuje bigenda bite birafana niyo birangirira nimba baje kumuvugisha nimba birangira njye ntabwo mbizi ariko icyo nzi ni uko baba barangije gucumura ni mu buryo bwo kwipfuza abagabo ariko umugore anyuzeho yambaye ubusa abagabo bashobora kumwipfuza bashaka gukorana amahano nawe cyangwa yanyura afite umubiri mwiza abagore nabo bakayipfuza umubiri we gucumuza abantu benshi aha naho akaba ariho nk'abandi bangahe bamaze kumucira urubanza ugasanga abo nabo bamuciriye urubanza uburyo nyine bwinshi reba uko yambaye reba uko yitukuje reba uko yagize iki ugasanga nyine nk'umuntu anyuzeho usanga ashobora no gucumuza abantu ahantu hose yanyuze ku muhanda ububasha bwe bwacumuzaga abantu kuri interineti ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwe bwacumuzaga abantu kuri interineti ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwe bwarangazaga abana kuri interineti ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo inyigisho zawe watangiraga kuri interineti ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo inyigisho zawe watangiraga kuri interineti ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo ingeso zawe watozaga abantu kuri interineti ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo imico yawe watozaga abantu kuri interineti ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro sekibi ububasha bwe bwatozaga abantu kuri interineti buriye ntabwo tuba turimo turaganira
Ne asigaye ubasha bwawe. Naho ni muri internet n'abazikoresha. Ubasha bwawe bwari muri internet n'abazikoresha ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwari muri internet n'abazikoresha ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zose wafashe kubera gukoresha internet ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zose wari waraboheye kuri internet ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zose wari waraboheye kuri internet ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Zose nzishyize mu gicura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Sekibi. Ubasha bwawe bwari kuri internet n'abazikoresha buri he? Roho zose wari warafatiye kuri internet ziri he? Kwari nyinshi. Reba imbuga zose zo ku isoko zimwe n'imbuga zimwe usanga zifite abantu barenga ibihumbi bazikoresha. Roho zose warafatiye kuri interineti zibohoje impuhwe z'Imana Data, zibohoje impuhwe z'Imana Data, zibohoje impuhwe z'Imana Data, nzicubije mu nyanja y'impuhwe z'Imana, nzicubije mu nyanja y'impuhwe z'Imana, zose nzicubije mu nyanja y'impuhwe z'Imana, zose nzisukuje amaraso ya Yesu Kristu, zose nzisukuje amaraso ya Yesu Kristu, zose nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Zose nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Zose nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Zekibi. Roho zose wari warafatiye kuri internet ziri. Ni asigaye roho wari warafashe. Roho zose wari waraboheye ku ngeso ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristu. Roho zose wari waraboheye ku ngeso ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristu. Roho zose wari waraboheye ku ngeso ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristu. Roho zose wari waraboheye ku ngeso ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristu. Ingeso zawe wari waratoje abantu ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ingeso zawe wari warashyize mu bwenge bw'abantu ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ingeso zawe wari warashyize mu bantu ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Zose nziroshye mu nyanga y'imbukiro. Zose nziroshye mu nyanga y'imbukiro. Sekibi. Roho wari waraboheye ku ngeso ziri he? Ingeso zawe wari waratoje abantu ziri he? Ingeso zawe wari waratoje abantu ziri he? Ntabwo bashaka kuzirekura. Ububasha bwababuzaga kurekura ingeso ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ubasha bwababuzaga kurekura ingeso ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ingeso zose washyize mu bantu ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ingeso zose washyize mu bantu ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Zirimbuje amaraso ya Yesu Kristu. Zirimbuje amaraso ya Yesu Kristu. Zirimbuje amaraso ya Yesu Kristu. Zose nziroshye mu nyanga y'imbukiro. Zose nziroshye mu nyanga y'imbukiro. Zose nziroshye mu nyanga y'imbukiro. Sekibi. Ingeso wari waratoje abantu ziri he? Hehe. Ni asigaye roho wari warafashe? Ni asigaye ububasha bwawe? Ububasha bwa kirangaza ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ububasha bwa kirangaza ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ububasha bwa kirangaza ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ububasha bwa kirangaza mburoshye mu nyanga y'irimbukiro. Ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Rwose mburoshye mu nyanga y'irimbukiro. Sekibi. Ubasha bwa kirangaza buri he? Buri he? Ngaha mu butabera. Mugabo hasigaye n'ububasha bw'ameya andi madepartema. Amadepartema yose akorera kuri interineti, ububasha bwayo buracyahari. Ububasha bw'amadepartema yose yakorera kuri interineti ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ubasha bw'amadepartoma yose yakoreraga kuri interineti ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ubasha bw'amadepartoma yose yakoreraga kuri interineti ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ubasha bw'amadepartoma yose yakoreraga kuri interineti ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Rwose mburoshye mu nyanga y'irimbukiro. Rwose mburoshye mu nyanga y'irimbukiro. Rwose mburoshye mu nyanga y'irimbukiro. Sekibi. Ubasha bw'amadepartoma yakoreraga kuri interineti buri he? Ni asigaye ububasha.
ububasha bw'ibicumuro ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo, ububasha bw'ibicumuro ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo, ububasha bw'ibicumuro mburoshye mu nyenga y'irimbukiro, burimbuje amaraso ya Yesu Kristo, rwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro, rwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi, ububasha bw'ibicumuro buri he? Ubasha bw'ibicumuro bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo, ubasha bw'ibicumuro bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Shitani zakoreshaga ibicumuro nzicie imitwe mu izina rya Yesu Kristo, nziciye amaboko n'amaguru, zimennye amaso n'amatwi, zose nziroshye mu nyenga y'irimbukiro, zose nziroshye mu nyenga y'irimbukiro, zose nziroshye mu nyenga y'irimbukiro. Ubasha bw'ibicumuro ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo, bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro, bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi, ubasha bw'ibicumuro buri he? Ntihasigaye ububasha bwawe? Ubasha bwawe bwari mu mitwe y'abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo, ubasha bwawe bwari mu mitwe y'abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo, imitwe y'abantu ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo, ubwonko bw'abantu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo, ubwenge bw'abantu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo, imitsi y'umutwe ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwarimo bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro, bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro, bwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi, ubasha bwe bwari mu mitwe y'abantu buri he? Ububasha bwe bwari mu mitwe y'abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo, mbujanjaguje inyundo ya Yosefu mutagatifu, burimbuje inyundo ya Yosefu mutagatifu, rwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro, rwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro, rwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi, ubasha bwe bwari mu mitwe y'abantu buri he? Bwagiye he? Ntihasigaye ububasha bwawe? Ubasha bwe bwari mu mitima, muri roho n'irari, ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwari mu mitima, muri roho n'irari, ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwari mu mitima, muri roho n'irari, ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro, byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi, ubasha bwe bwari mu mitima, roho n'irari, biri he? Ntihasigaye ububasha bwawe? Ubasha bw'inzoka y'umukara ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo, ubasha bw'inzoka y'umukara ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo, ubasha bw'inzoka y'umukara ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Inzoka zose nziciye imitwe mu izina rya Yesu Kristo, inzoka zose nziciye imirizo mu izina rya Yesu Kristo, ibihimba by'inzoka ndabicagaguye mu izina rya Yesu Kristo, ubumara bw'inzoka ndabutwitse mu izina rya Yesu Kristo, ubumara bw'inzoka ndabutwitse mu izina rya Yesu Kristo, umutwe wa kobra ndawuciye mu izina rya Yesu Kristo, umutwe wa kobra ndawuciye mu izina rya Yesu Kristo, umurizo wa kobra ndawuciye mu izina rya Yesu Kristo, umutwe wa darago ndawuciye mu izina rya Yesu Kristo, umurizo wa darago ndawuciye mu izina rya Yesu Kristo. Kobra na darago byose mbiroshye, n'izindi nzoka byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro, kobra na darago n'izindi nzoka zose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro, kobra na darago n'izindi nzoka zose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo, ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo, ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo, ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwari mu nzoka buri he? Sekibi, iri hehe? Inzoka yari imbere yawe, nyiciye umutwe mu izina rya Yesu Kristo, nyiciye amaboko n'amaguru, nyimennye amaso n'amatwi, nyiciye umurizo mu izina rya Yesu Kristo, nyiroshye mu nyenga y'irimbukiro, nyiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Ubasha bwari buyirimo mburoshye mu nyenga y'irimbukiro, ubasha bwari buyirimo nyiroshye mburoshye mu nyenga y'irimbukiro, ubasha bwo bwari mu nzoka zose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. Ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo, ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo, ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Rwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro, rwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro, rwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro, rwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubumara bwayo ndabutwitse mu izina rya Yesu Kristo, imbaraga zayo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo, imbaraga zayo nziroshye mu nyenga y'irimbukiro,
urimbi rw'inzoka ndaruciye mu izina rya Yesu Kristo, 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 urimbi rw'inzoka ndaruciye mu izina rya Yesu Kristo. Zose nziroke mu nyangari mbukiro, zose nziroke mu nyangari mbukiro, zose nzijajaguje inyundo ya Yosefu mutagatifu, zose nzijajaguje imitwe inyundo ya Yosefu mutagatifu, imitwe yazo nyijajaguje inyundo ya Yosefu mutagatifu, imitwe yazo nyijajaguje inyundo ya Yosefu mutagatifu. Zose nziroke mu nyangari mbukiro, zose nziroke mu nyangari mbukiro, zose nziroke mu nyangari mbukiro. Sekibi, sekibi, ikiranga kugenda wa mugabo. Kubera iki yanga kugenda? Ububasha bwabuzaga inzoka kurimbuka ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwayibuzaga kurimbuka ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwayikoze ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwari buyituyemo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwayikoreshaga ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwayikoreshaga ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwayikoreshaga ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Gose mburoshye mu nyangari mbukiro, gose mburoshye mu nyangari mbukiro, gose mburoshye mu nyangari mbukiro. Sekibi, inzoka y'umukariri ikora iki? Irihindura ikaba zitatu, ikaba imwe, igahindura amarangi, igahindura amaso, ntabwo nzi ibyo ishaka. Ububasha bwatumaga yihindura ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwatumaga yihindura ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwayihinduraga ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwayihinduraga ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwari buyituyemo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe bwari mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibigega by'ububasha ashyize mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe bwari mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe bwari mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe bwari mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe bwari mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe bwari mu bantu mburoshye mu nyangari mbukiro. Ububasha bwawe bwari mu bantu mburoshye mu nyangari mbukiro. Ububasha bwawe bwari mu bantu mburoshye mu nyangari mbukiro. Amayeri yakoreshaga mu bantu ndayarimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Amayeri yakoreshaga mu bantu ndayarimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe bwihindaguraga mu bantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe bwatumaga abantu bahindagurika ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwatumaga abantu bahindagurika ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Gose mburoshye mu nyangari mbukiro, gose mburoshye mu nyangari mbukiro. Sekibi, ububasha bwari mu nzoka y'umukara buri hehe? Sekibi, iracyari ngaha. Umubyeyi Bikira Mariya nayikandagira imena umutwe. Umubyeyi Bikira Mariya nayijanjagure. Ubusugi bwa Bikira Mariya nibuyirimbure. Ubutasamanywa icyaha bwa Bikira Mariya nibuyirimbure. Icyubahiro Bikira Mariya yahawe mu ijuru nikiyirimbure. Icyubahiro Bikira Mariya yahawe mu ijuru nikiyirimbure. Ububasha bwa Bikira Mariya nyina wa Jambo nibuyirimbure. Nyirimbuje ububasha bwa Bikira Mariya nyina wa Jambo. Nyirimbuje ububasha bwa Bikira Mariya nyina wa Jambo. Nyirimbuje ububasha bwa Bikira Mariya nyina wa Jambo. Nyirimbuje inkota yahuranije umutima utagira inenge wa Bikira Mariya. Nyirimbuje inkota yahuranije umutima utagira inenge wa Bikira Mariya. Nyirimbuje inkota yahuranije umutima utagira inenge wa Bikira Mariya. Ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi yayo ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi y'inzoka ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi yashyize mu bantu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi yayo yari kuri interineti ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi yayo yari kuri interineti ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi yayo yari kuri interineti ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi yayo yari kuri interineti ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi yayo yari mu bwenge bw'abantu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi yayo yari mu bitekerezo by'abantu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi yayo yari mu mibiri y'abantu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi yayo yose ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi yayo nyaroshye mu nyangari mbukiro.
amakopi yayo nyarushe mu nyangayirimbukiro amakopi yayo ndarimbwe mu izina rya Yesu Kristo yose nyarushe mu nyangayirimbukiro yose nyarushe mu nyangayirimbukiro kama munsi musaraba Yesu Kristo yabambweho ku kizingo cy'amaho Yesu Kristo yatamirijwe ku misumari Yesu yatewe ku musaraba munsi y'ibirenge bya Bikira Mariya nyina wa Jambo munsi y'ukwemera kwa Kiliziya imwe Gatolika itunganye yashinzwe na Yesu Kristo ku ntumwa 12 munsi y'intebe ya Petro mutagatifu munsi y'Imoyizi Imana Data munsi y'ingabire zose z'abantu bo mu butabera gira ikiganza cy'uburyo hejuru urahiri imbere y'ubutabera bw'Imana imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu kutazagaruka mu bantu bose no mu butabera kutazagaruka mu muri dukurisi mu rwobo kutazagaruka mu muri dusabirane kutazagaruka muri dukunde Kiliziya kutazagaruka mu bantu bose bo ku isi kutazagaruka mu barozi no mu bapfumu ugiye kugenda wikoreye ibyawe byose ukabijyana mu nyenga y'umuriro kutazagaruka muri internet n'abazikoreshaga bose kiravuba urahire n'ibindi byose wakoze n'ibyo wateganyaga gukora buri kintu kivuga mu izina ryacyo banza uvuga izina ryawe vuguriwe njyewe ububasha bwa interineti ndarahiye yuko ndarahiye imbere y'ubutabera bw'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu yuko tugiye tujyanye ububasha bwacu bwari muri interineti ngiye njyanye n'amadepartema yose nakoranaga nayo ububasha bwayo imigambi yabo ingeso bashize mu bantu yuko tugiye tujyanye interineti yuko tugiye tujyanye isi ya kabiri amakopi arimo yuko tugiye tujyanye ububasha bwari burimo tugiye tujyanye ibyo twakoreragamo byose yuko dukuyemo connection yacu tugashyiramo iy'ijuru yatumaga abantu badashobora kugira ubusabane n'ijuru kuko twari twarayiciyemo tugashyiramo iyacu turahiye yuko tuvuye muri interineti tutazongera kuza turarangaza abantu turahiye ko tutazongera kuza dutuma abantu tubateza ingeso mbi cyangwa tubashyiramo irari ry'ibintu turahiye yuko tugiye kuva tugiye dutwaye ibyacu byose twari twarashyize mu ngo bari barabonye kuri interineti turahiye ko tugiye kuva mu bakiri bato bose twari twarafashe kubera interineti tubigisha ingeso mbi n'abarangaza bakabura icyo bimarira mu buzima bwabo turahiye ko tugiye dutwaye irari ry'ibintu byose twari twarashyize mu bantu kubera interineti ukwifuza n'izindi ngeso mbi zose turahiye yuko tugiye kuva kuri WhatsApp n'ibyo twakoreshaga abantu tugatuma birangara barangara bari bagiye kumviriza bityo bintu byanyuma umwe ababwiye ngo bumviriza ahubwo bikarangira bahamagaye abandi ba turahiye yuko tugiye kuva mu buzima bw'aka gahungu mu kazi ke mu buzima bw'aka kazi ke tugiye kureka tugiye tugiye dutwaye ububasha bwacu bwamupangiraga gahunda kugira ngo bumunanize acike intege yumve ko byose afashe bimumariye ubure n'imbaraga zo kuzaza mu butabera kugira ngo nawe tumukatire amakonekisiyo yumve nyine ko byose ubuzima bwe burimo burava cyangwa burimo burasha turahiye ko tugiye kuva mu buzima tumusubije ibyo byose twari twaramufungiye n'umuhamagaro we n'imikorere yagenewe byose turahiye ko tugiye kuva mu buzima mu rubyaro rwe ngo tutazivanga mu badokiteri cyangwa dutume abura abamufasha hageze ko abyara turahiye ko tugiye dutwaye urupfu rwacu twari twaramuteze mu kubyara turahiye yuko tugiye kuva mu buzima ubuzima twatsindiye yuko tuvuye tugiye kuva mu kazi ke twekuye umuhamagaro we twekuye ubwenge bwe twekuye ubusabane bwe twekuye amahoro ye twekuye n'ibyo byose ijuru ryari ryaramuhaye turabimwambura tumuha amakopi y'ibyacu turahiye yuko tugiye kumureka nawe akisanzura
yuko mu butabera ataraho bamwe twari twaramushije tugiye dutwaye ibyacu twari twaramushize mu byo mu butabera yumva nyito twafataga connections zatuma bamufasha kandi ariho nyine yagombaga kuba ari naho akeneye mu buzima bwe yuko tugiye kuva mu ngo zanyu zose twari turimo muri ekonomi zanyu turahiye ko tugiye kuva muri dukurisi mukobo muri dusabirane mude kiliziya turahiye ko tugiye kuva mu madosiye yanyu tugiye kuva no muri dosiye runaka gahungu yibagirikanye y'ibya sida ye turahiye ko tugiye dutwaye n'indwara zacu zose n'ububabare bwacu bwose twashyize muri zirya ndwara zidukomeza dushyiramo turahiye tugiye dutwaye n'ububasha bwacu bwatumaga naho atararwaye atangira naho kurwara turahiye rero ko tugiye turekura itunga ryawe tugiye kuva mu rugo rwawe tugiye kureka kuza turabaza muri ritoteza tugiye kureka kuza turakunaniza turahiye ko tugiye kuva mu bantu turahiye tugiye kuva mu bantu tugiye dutwaye ububasha bwacu twari twarashyize mu bantu batumaga batumvaga ibyo washyiraga ku mbuga turahiye ko tugiye kurekura abantu bose twari twarabugiye kuzabaraza muri dukuri si mugobo turahiye ko tugiye dutwaye ibyacu byose twari twarabashyizemo byabibagizaga cyangwa bigatuma bumva umenga ni umuhango bagiyemo cyangwa naho bataje ayatacyo bahomba turahiye ko tugiye dutwaye n'agasuzuguro n'ugusuzuguza rubya rubuga twari twarashyize mu bantu turahiye yuko tugiye ku isi tugiye dutwaye ibyacu byose ububasha bwacu bwose tugiye kuva muri muntu tugiye dutwaye na konekisiyo zacu zose tugiye kuva mu matelefone amakompiyuta n'ibindi byose bikoresha interineti turahiye yuko tugiye dutwaye n'ububasha bwacu bwose bw'inzoka n'ubwa kirangaza bwari mu matelefone n'amakompiyuta byose byari ku isi turarahiye yuko tugiye kuva mu bwenge bw'abantu kugira ngo urya mugabo wa gatatu kugira ngo roho mutagatifu aze gutura muri roho z'abantu aba ari we abayobora turarahiye yuko turarahiye ko tuvuye n'ikibeho tuzongera gutuma abantu bahasuzugura cyangwa bakumenya n'amateka turarahiye yuko tutazongera gutuma abantu bo mu butabera batumva uburemere bw'ubutabera amahirwe bafite turarahiye yuko tugiye kurekura n'ubutagatifu bwanyu ari kuzaronka kwari mo turafunga kugira ngo mutazigera mugeraho turarahiye yuko tugiye kurekura tutazongera kuza tubatega ibintu bituma mutumva cyangwa muzirikana ibyaba urugamba rwabaye kugira ngo muronke inema mwakoresha mu kurwana urugamba ruba rukurikira baba barateguye turahiye ko tuzongera kubatega ibintu byose bituma mutaronka inema turahiye ko tugenda kureka intabire zanyu zigakora turahiye ko n'ababanyi batanyuze muri kiliziya ni ubutabera yuko tugiye kuva mu bo abana babananiza n'abatumaga babona bidashoboka rero tugiye kubavamo nayo kugira ngo nabo baje muri kiliziya turahiye ko tugiye dutwaye ibyacu byose tuvuye mu bantu bose tuzongera kugaruka turahiye ko dutwaye n'ubwamikazi bwacu twari twarateguriye twashakaga kumukoreshaga byose n'ibyo byose twabivuze nta bindi niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro bikubye inshuro tiriyari 300,000 turarahiye yuko tubasubije n'amahoro yanyu mwese twari twarabanje n'ubusabane n'ijuru turarahiye ko tutazongera kuza turabavangira hagati imishinga kwanyu cyangwa iyo murimo mbona nko muragerageza kuvugishije kwanyu turahiye ko tutazongera no kudatubacira intege n'ibyo byose twabivuze nta bindi niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'imana bubiguhanire bikubye inshuro 300,400 twabivuze
Praigo tugende twaye n'ububasha n'ububasha kose bw'inzoka zose n'izabapfumu bose barimo barafira kugira ngo mutware roho ya praigo tugende tujyane n'amashitani yose amapata yose yaraje aje kugwana turahirwe tugende tujyane n'amashitani yose yari yamutorokanye turahiye yuko tugiye tujyanye n'ububasha bw'inzoka zose bashakaga kwinjira muri nijoro bukazatuma mutazongera no kumwumva. Turahiye yuko tugiye dutwaye n'isi twagombaga kumuhishamo gushika mwaramwibagiwe hanyuma tukamukoresha. Nibyo byose twabivuze. Bwari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana bwiguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro bikubye inshuro teyari 500,000. Turahirwa tugende twaye ububasha bwacu bwagendaga kuri ububasha bwacu twakoreshaga kumureba kugira ngo turebe ibyo arimo. Turahirwa tugende twaye ububasha bwacu bwose bwari bufite icyo bukora kuri buzima. Nibyo byose twabivuze. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana bwiguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro bikubye inshuro teyari 600,000. Turahirwa turekuye byose mu buzima bwawe. Uretse iki? Kimwe gusa ariko twavuze byinshi. Ngutegetse kukivuga, kukirahira nacyo mu izina rya Yesu Kristo. Akantu gatonya byihuze nawe byumvise wa. Ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo. Gatonya gusa. Mubyeyi bicyamara nagukandagira kumena umutwe ubirahire. Namugabo n'umuhamagaro. Umuhamagaro we. Iturahira nyine ko uvuyemo. Navuga ngo utegetse kubirahira. Navuze ko ari umuhamagaro w'Imana. Nagutegetse kubirahira. Turahiye ko twekuye umuhamagaro wa bityo yagenewe byose. Turahiye ko twekuye ibyishimo bye tutazongera kumunaniza, tugiye kumureka akagiye gusabana. Turahiye yuko tugiye kureka akaba umwana mwiza wa nyina wa Jean. Ibyo byose twabivuze. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana bwiguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro bikubye inshuro teyari 700,000. Ndarahiye ko mbere ntwaye n'inshari ndagomba nteze mu bantu bunyine ariko naryo ndaritwara. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana bwiguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro bikubye inshuro teyari 800,000. Nibyo byose twabivuze. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana bwiguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro bikubye inshuro teyari 900,000. Turahiye ko tugiye dutwaye n'ibikeka byacu by'ububasha bwose aho byari biri, aho twibuka n'aho tutibuka. Turahiye ko tugiye dutwaye byacu byose twari dufite mu ruhande. Nibyo byose twabivuze nabi. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana bwiguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro bikubye inshuro triyari 200. Genda mu nyenga y'irimbukiro. Genda mu nyenga y'irimbukiro. Genda mu nyenga y'irimbukiro. Genda mu nyenga y'irimbukiro. Amacumu y'ingabo zo mu ijuru nakumanukireho, nyambi y'ingabo zo mu ijuru nikumanukireho, inkota z'ingabo zo mu ijuru zikumanukireho, amacumu y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo akumanukireho, nyambi y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo ikumanukireho, inkota z'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo zikumanukireho. Genje mu nyenga y'irimbukiro. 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 Amen. Mana data nyirijuru, ndakwinginga ngo urambure ikiganza cyawe ku mwana wawe, ku bana bawe bose bo mu butabera, bo muri dukurisi mu rwobo, dusabirane zose na dukundikiriziya.
no ku bana bawe bose batuye ku isi, tumanuwe minema, ubasha, ubutwari, ubudacogora n'ubudahangarwa, dore gutsinda ibigeragezo n'ibishuko n'imitego ya nyakibi. Mubyeyi mpuhuye Bikira Mariya, ndagusanga udushyire mu gituba cyawe, uducubize mu nyanja y'impuhwe z'Imana, udutume kuri alitari yo mu ijuru. Bikira Mariya nyir'impuhwe, uke ko ntawe ugeze kumva ko wasubije inyuma waguhungiye, agutakambira teka umpagarare kuko ndi umunyabyaha. Mubyeyi mukiza, ntibirengagize ibyo nkubwi, ubyumva ubyiteho. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuye, ntuduterane mu bitwoshye ahubwo udukize icyago. Amina. Kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe nyagasani, iteka ryose. Amina. Niba Imana Data, nk'uko bisanzwe iteka, ni wowe n'ubundi iteka ryose. Amina. Muhorane mukama. Nawe kandi muhorane. Mu izina rya Yesu Kristo, umucunguzi wacu, ndabohoye roho zose ziriko ziracikana, ndabohoye roho zose ziri mu purgatori, kandi ndabohoye roho zose sekibi yabohoye mu nyenga, izo yabohoye ku isi, roho zose ziboshye ndazibohoye. Kandi mu izina rya Yesu Kristo ndaboshe sekibi zose zakije roho, sekibi zose zaboshye roho. Ibyo byose ndabisabye kandi ndabitegetse mu izina rya Yesu Kristo, umukama wacu. Amen. Bana rubwira zose Data na Mwana na Mutima Mweranda, ibahezagire. Amen. Ugira amahoro ya Kristo.